Iyi nkuru iradusubiza mu 1959, Bombay हुआ करता। Ubwo umujyi witwaga Mumbai, cyangwa se umujyi witwa Mumbai uyu munsi, kera bawitaga Bombay. और गुजरात और महाराष्ट्र Icyo gihe Gujarat na Maharashtra presidency का byari ibice byari bituwemo n'abaperezida cyangwa se n'abantu biyubashye. अंग्रेजों को गए 12 साल हो गए। Hari hashize imyaka 12 Abongereza bari baraje kudukoloniza, basubiye mu gihugu cyabo, bavuye mu Buhinde bagiye. उनका असर अब भी पूरा Ariko nanone influence y'Abongereza yari ikiri mu gihugu cyacu, y'abantu babakolonije, imico yabo n'imyitwarire yabo n'ibyo bambara biguma mu gihugu cyanyu uko byapfira kose. नशाबंदी सिर्फ कहने को थी। Inzoga bari baramaze kuzica mu gihugu mu magambo, ariko ibirori bikomeye hirya no hino inzoga zaranywebwaga, amawisiki, kuko n'abazungu bazinywaga badukolonije. जज की बजाय जो Icyo gihe mu rukiko, akanama nkemurampaka niko kafataga imyanzuro ku birego byose byaje mu rukiko. Buriya mu rukiko umushinjacyaha aravuga, umwavoka akarenganura, umucamanza akaza guca urubanza. Ariko ngo icyo gihe akanama nkemurampaka kabaga kicaye mu rukiko, kagafasha mu kuba ariko gafata imyanzuro umucamanza ari buze kugenderaho. थी और राज कपूर की फिल्म अनार Icyo gihe muri 59, uwitwa Raj Kapoor, filime ye yitwaga Anari ने धूम मचा रखी। niyo yari iyoboye. Uyu bita ngo ni Raj Kapoor, uyu nguyu n'ubundi niwe papa wa Rishi Kapoor, ubwo akaba sekuru wa Ranbir Kapoor, kugira ubyumve neza ukuntu ikiryango cyari kiyoboye kugeza na n'uyu munsi. भारतीय नौसेना का दबदबा Icyo gihe ingabo zirwanira mu mazi z'Ubuhinde zari zikomeje kugenda ziganza, ubona ko iterambere riri kuza, abasirikare barwanira mu mazi bayoboye bameze neza cyane. Bimeze bite? Nuko dutangiye filime yacu. Yeah. Reba filime, ingabo zirwanira ku mazi dore ngizi z'Ubuhinde. Urebe filime, nimukunda filime z'ubwenge. Hano hari uwaje kanda kana kariya arandika, turi mu mazi. Signal from fleet headquarters. Umva, sinya hano, bino ni ibivuye kuri headquarter. Uyu arasinya, ofisiye uri mu kazi. Genda wereke kapiteni, genda wereke kapiteni, ni urwandiko rwaje. Aba ni babandi ba Navy barwanira mu mazi yo. Buri gisirikare cy'amoko menshi, hari abarwanira mu kirere, ku mazi. Signal from fleet Umva, headquarters. sinya hano, uru rwandiko ruvuye ku cyicaro gikuru. Chief Saab, Exo Bridge. Yes, sir. Chief, Exo Bridge. Ahita akuraho mikoro. XO requested bridge. Captain. Turashaka kapiteni abanguka hano nonaha. Kapiteni ahita avayo. Ninde? Mama we, icyamamare Akshay Kumar, Akshay Kumar. Huh. Avayo. Reba filime witonze. Umugabo yaje hano. Sir. Fan Rustom. Charge. Tangira uyobore, basigara mu buyobozi hano. Niwe bamwita ngo ni Rustom, ahita aza mu kazi. Bamwita Rustom, niko bamuhamagaye. Rustom ahita aza hano, ahita atangira bino bintu byo gutwara amato mu nyanja. Ntabwo ari ibintu bikorwa n'injiji ngo kuko ngo ubishaka gusa, cyangwa mu kirere. Bisaba kuba uri umuhanga, warize imibare, uyumva. Navigating officer, yego. Avayo, urebe. Maintain this route to Bombay. Uyu muhanda muwukomeze kugeza muri Mumbai. Yarawushushanyije, arabwira ati mugende uyu muhanda. Buriya inyanja bayigushyizemo, bakakubwira hagati mu nyanja ngo shaka icyerekezo, nta butaka ubona, ntubona aho uzi. Bisaba ube warize geography neza, uzi amerekezo, uzi gukoresha za busori n'ibindi nkabyo. To stand up. Urebe. Do you hear that? Mwese muri kunyumva? Hear that? Muri kunyumva? This is the Exo speak. Uyu ni XO uri kuvuga. That Batticaloa has been cancelled. Urugendo twari tugiyemo muri Baltikowa rurahindutse, dusubiye muri Bombay. Of arrival will now be Turahagera itariki 26 z'ukwezi kwa kane 200 hours. saa 9, Instead of 5th of May. aho kuhagera ku itariki 5 z'ukwa gatanu. Barishimye, basubiye mu rugo. Barahamagaye, basubiye mu rugo. Urugendo bari bagiyemo bararusubitse. Icyo kintu cyibuke, hari misiyo bari bagiyeho yari kuzatuma bagaruka muri Bombay ku itariki 5, ariko urugendo barusubikiye mu nzira. Barabwiye ngo nimwikatire mwisubirire mu ngo zanyu. Urumva nta muntu utishimiye akazi rega gahagaze, niyo mpamvu ubonye bishima. Oya, baguhaye konje, apana kugahagarika. Konje iraryoha. Umugabo yaje anareba ifoto y'umugore we, yaje anareba ifoto y'umugore we. Kumbe dore umugore we nguyu ahari, afite umugore ku buryo agendana agafoto ke mu ikufa mureba. Njyewe se kumbe n'umugore hano bari kureba ifoto y'umugabo we. Vikram साहब की गाड़ी आ गई। Imodoka ya Vikram igeze hano. Dore umugore we yasigaye mu rugo, umugabo yagiye ku rugamba. Umugore baje kumubwira ngo imodoka ya Vikram igeze hano. Ni umugore nawe yicaye mu rugo, asa nk'utishimye, ari kureba ifoto. Akshay Kumar uramubona, ariko we n'uyu mugore. Uyu mugore yatangiye kwibuka umugabo we. Ileana D'Cruz n'uriya ubonye, barakwereka ukuntu bahuye, batangiye kwibuka. N'umugore atangiye kwibuka ukuntu yahuye n'umugabo we. Yari ari ahantu mu kirori bari kurya show. Bakajya ariko wa mugabo ni bogari, aka mukobwa rero ntacyo atwaye. Ya, bitese bitese Kana yanjye. Nuko bahuye, batangira guteretana gake gake. Nibyo, umugore ari kwibuka ukuntu yahuye n'umugabo we. Bimeze bite? के ही तो Umugabo yarazakandika ku modoka ngo "Ndagukunda." मुझे जीना आया। Ubushake bwo kugupfira bwanyigishije kubaho. ओ तेरे संग यारा खुश Rebe. बहारा। Ni akaririmbo hano, umugore ari kwibuka uburyo we n'umusore bateretanyemo. Turi mu 1959. Icyo gihe ngo influence y'Abongereza yari iri mu gihugu neza, Abahinde batarisobanukirwa ngo umuco wabo ugira ikintu cy'ingenzi. Uyu muco w'abazungu waraje ufatisha amahanga menshi, ariko ugeze muri Aziya barawuboroka, biranga neza, ntabwo wafashe neza nk'uko byari bikwiye, cyane ko Abahinde bari babwiye ati: "Mujye mwiyambarira imyenda yakorewe iwanyu, mugende mu modoka yakorewe iwanyu." Uwo ni Gandhi. Ikintu cy'iwanyu, made in India. Niyo mpamvu uzabona imyenda yabo bayigumyeho ibiki byose, जाऊं kandi ugasanga umuco koko uracuruza. मैं टकराऊं मैं हर रात जो आता है मुझे वो ख्वाब तू। तेरा मेरा मिलना दस्तूर है तेरे होने Barakwereka urukundo rwabo nuko rwagenze. मैं हूँ सुना सा एक आसमां। Ni afande n'umukobwa bakomeje guteretana. ओ करम खुदाया है। Afande buriya naje gusanga baba bazi kureba no guhitamo. मर के Bafande kandi nanjye ndirimo atango bafande, buriya aho kurya nabi twaburara. रंग Uzakora iperereza ryawe witonze, urebe nko muri filime zo mu Buhinde, urebe bafande bo mu Buhinde. Ii! Bafande baba bari sérieux bigeze ku bintu bijyanye n'amafunguro nyafurika. Mugabo hano mu kazi nabo bari kurasa haduye. Umugore ari hano, umugabo yagiye ku rugamba kurasa, umugore yasigara ahangayitse: "Umugabo wanjye ari?" Umugabo yava ku rugamba avuye kurasa haduye, akaza akaryama, akareba ifoto ya chérie we. Ni njye washatse umugore, abandi bacumbikiye. Agataha, ibi ni ibyo ari kwibuka, ubuzima banyuranyemo. Rebe ya mapeti igihugu kibaha, barataha bakayambika abagore babo. Sha, murakabonye kari akantu? छोड़े Eh? सारे रास्ते बस आए। Ingofero yambitswe n'igihugu, agataha akayambika umusivire. आंखों में तेरा है पहचान ले। Bimeze bite? कुछ मेरे लिए तेरे बाद है सौ Ati: "Buri kimwe kuri njye kiza nyuma yawe." है मैं न Kandi uko niko kuri. तुझे छोड़ के Sinzigera ngusiga. ले। Ibyo bimenya, fande bagiye bamuzamura mu nzego, bamwambika amapeti, bamwongera inyenyeri. प्यार Abasirikare babambika inyenyeri ngo zibamurikire. None se inyenyeri ikora iki? की तो Ni ikumurikira nyine, ukagira ahantu utambuka babana babana. और तेरे संग Niyo mpamvu bazita inyenyeri. खुश रंग बहार। Umugabo iyo yajyaga ku kazi, umugore yasigaraga atishimye. Umugabo ari hano, ari kuzinga, asubiye mu rugo, yaje hano afata ifoto y'umugore. Ntajya asiga ifoto y'umugore we. Hari abagabo tuba turi loyal. Umugabo uko ari kuzinga ngo asubire mu rugo, umugore we, dore ikindi kigabo cyaje kumureba mu rugo. Umugabo yagiye ku rugamba kurwanira igihugu, ari kuzinga ngo agaruke mu rugo, madamu we hari ikindi kigabo cyaje kumureba, keretse nimba ari musaza we, sinzi. Madamu yasigaye mu rugo, umugabo yagiye kuri misiyo, ku mission, bya bindi abasirikare ngo mujya ku mission. Umugabo dore nguyu ageze hafi y'inkengero baje guparika, agarutse mu rugo, ariko wibuke ko agarutse igihe kitageze. Bya bindi baba bakohereje kuri misiyo, misiyo bakayikansoringira mu nzira, ati: "Subira mu rugo." Niko bigenza. Uyu mugabo yari kuzagaruka ku itariki 5, none agarutse ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane, kandi ngo zari 5 z'ukwa gatanu. Umugabo bivuze ngo agarutse mbere y'igihe mu rugo atagombaga kuzagarukira. Umugabo yaje mu rugo, yasize umugore we ajya kuri misiyo, ajya ku mission. Ageze mu nzira, anti: "Ndashaka kugura indabyo nshyira umugore wanjye." Undebera abagabo ukuntu ari abana beza. "Ndashaka indabyo nshyira umugore wanjye." Nk'umusirikare wese wari waragiye kuri misiyo, atashye akumbuye umugore we, avuga ati: "Mon épouse, madamu wanjye zanu n'indabyo yana umugore wanjye, kamutungure mushyire indabyo, dore ko ngarutse n'igihe kitageze, misiyo twari tugiyeyo bayihagaritse." Umugabo yaje hano mu rugo iwe, amubonye ariko ni Rustom Pavre, niko yitwa, Indian Navy. Ngeze hano akingurirwa n'umukozi. "Ceceka njye gutungura umugore wanjye," abwira umukozi. "Ceceka njye kwitungurira umukozi." Uriya ni tantine. Abakozi ngo ntabwo bakibita abakozi, ni ba tantine. Aza hano kureba umugore ngo amutungure, aramubura mu nzu. Aza kureba umugore ngo amutungure. Cynthia! Cynthia, umugore witwa Cynthia. Ba Cynthia, mwicare hano muri Cynthia. Nimba ufite chérie witwa Cynthia, mbabarira uze turebe filime. Cynthia keze hano abura Cynthia. Ma'am साहब बाहर गई है साहब। Mabuja rega yagiye. Kare. Ryari yagiye? Ejo. कल दोपहर। Yagiye ejo nimugoroba, ntabwo yigeze arara hano. Nyagasani, ibaze nk'umusirikare kugera mu rugo bakakubwira ngo umugore wawe wasize mu rugo yagiye arara ahantu, ntarara mu rugo. Umugore utarara mu rugo yaraye he? Muri famille. Aza guhamagara, ntabwo uhita uhubuka utekereza. Hello. Alo? Preeti. Priti. Rustam. Ni Rustom muvugana. Hi, Rusi. Rusi. Hi. बस अभी। Wagarutse ryari? Nibwo nyigaruka. Cynthia को फोन देना please. Wampa Cynthia tukavugana? तो यहाँ नहीं है। Cynthia ntabwo turi kumwe, yahamagaye inshuti ye. कई दिनों से नहीं मिली। Maze n'iminsi namubona pe. Umugore wawe yahamagaye inshuti magara y'umugore we. Umva, ariko ahita akupa. Umugore wanjye utagiye kurara ku nshuti ye ari hehe? Ari hehe? Urebe filime. Yo, urebe umugore ariho, umugore utaraye mu rugo. Ho! Ageze hano abona hari uwamwandikiye akandiko n'izindi ndabyoherereza umugore we. Yasanze mu rugo hari izindi ndabyo boherereje umugore we zanditseho ngo "Ndagutegereje." Aza mu kabati k'umugore we. Hari ukuntu witonda ubundi ukavuga ati: "Ubundi uyu mugore ni nyabaki?" Umugore utarara mu rugo, arebye inyuma y'akabati ahabona inzandiko, amaretere. Hano turi mu mwaka w'1959. Nta telefone zabagayo, wandikiraga umuntu, wakoreshaga urwandiko ukarumwoherereza. Arebye mu kabati k'umugore we kaba gakinze, ahasanga impano, ahasanga n'amaretere. Ndagira ngo urebe filime. Umugabo baramubwiye ngo umugore we ntiyaraye mu rugo, ngo yagiye ejo nimugoroba, ntiyaraye mu rugo n'amanywa yose ntahari. Umugore yari azi ko umugabo yagiye kuri misiyo, none atashye igihe kitaragera. मेरी प्यारी Cynthia. Mukuru wanjye Cynthia. तुम्हारे जैसी औरत Umugore nkawe ni umwe muri miliyoni. Yasanze hari abagabo bajya bandikira umugore we. Hari ikindi kigabo kijya cyandikira umugore we utugambo tw'urukundo, umugore utwo turetera akatubika. Ni nk'uko nyine uyu munsi wa none wagwa kuri telefone y'amagambo ubundi busore buba bwandikira umugore wawe witwa Cynthia. मैं तेरी खूबसूरती की बहुत कदर करता हूँ। Ubwiza bwawe ni njye umuntu wa mbere bunezeza. उस रात की यादें मुझे सोने नहीं देती। Ndagira ngo wumve amagambo ababaza umugabo washatse. Hano haranditse ngo urwibutso rwa rya joro namaranye nawe ririya joro ntabwo rijya rimva mu mutwe ngo mbashe gusinzira. Ibaze usanze hari umugabo wandikiye umugore wawe ayo magambo, uhita wumva icyabaye. Ngo rya joro namaranye nawe ngo ntirigituma mbasha gusinzira. Jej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 . Ni nko kumubwira और सिर्फ तुम्हारा। Yari uwawe, uwawe vi. Ukwandikiye umugabo agahinda karamufashe, ni umusirikare, asanze umugore we yamucaga inyuma. Arakomeza arasoma inzandiko bandikira umugore we. Arebye abona ifoto y'icyandikira umugore we. Jijijijijiji. Dore umujinya. Icyandikira umugore yarakibonye, ni ikigabo cyambaye udusuti, ubona ko kinafite amafaranga. Umugabo yaraje yoga mu maso, abanza atuze. Dore umujinya. Nimba ari ikintu ngo kibabaza umugabo cya mbere ku isi. भाणा भाई। Banabaye. Rustam Pavri. Uyu ni Komanda Rustom Pavuri uvuga. को देना। Ndashaka kuvugana na Vikram. लेकिन commander साहब, Vikram. Baba to- Vikram ntawe uhari. Yahamagaye Vikram. Vikram niwe utereta umugore we, ngo Vikram nawe bisa nkaho uyu mugabo anamuzi. Yahise yinjira mu modoka igitaraganya, ahita yimanukira. Umukozi arumirwa, tantine umukozi arumirwa. Bano bagabo mujya mu mamisiyo ngo mwagiye ku rugamba, ngo barabatumye ku mamisiyo, cyangwa wagiye mu kazi gukurangura hanze. Ndebere filime, undebere filime. Nyagasani, ariko usibye no kugenda niko umuntu aba ateye, niyo waba uhari, niyo mwaba muri kumwe hashya. Umugabo yaje hano muri iryo joro, ni umusirikare urwanira igihugu. Ageze hano kuri lodge iri hano hafi, abona umugore we muri lodge mu rindi joro rya kabiri. Ntiyaraye mu rugo, bigeze mu rindi joro aracyari kumwe n'umugabo mu kalodge. Mombebe, dore umugore we ukunda ikigabo cyiza kimufata mu mayunguyunga, bareba, bareba, bareba. Tujye muri chambre noire, tujye muri chambre noire. Umugabo areba, afande nta kintu yakoze. Urebe umusirikare, ntabwo yinjiye muri iyo lodge ngo ajye kurwana n'umugabo uri kumwe n'umugore ngo atongane. Yasubiye mu rugara, yibuka ukuntu umugore yajyaga amusezera ngo "Nzagukumbura", batubeshya. Yararize, za mu rugamena ibintu. Yagiye ku rugamba, umugore amubwira ngo "Nzagukumbura", kumva bavuga ngo "Gira umvire hano nkwereke ukuntu njya mu bandi basore baturusha ubwenge." Umukozi yarumiwe, tantine. Yesu Kirisito. रहने दो जमुना भाई। Tantine, ibyo bintu mennye birike. Umugabo yaje hano asuka ku nzoga bita Ingwe Gin, ararira. Ntago yigeze ajya kuvundira umugore we ngo amusange muri lodge arimo n'umugabo. Oya, bimwe byanyu muhita musara ngo ndagufashe, ngo ndakubonye. Oya, yarabibonye, arangije arataha, anywa inzoga, akomeza gusoma inzandiko bandikira umugore we. Ibaze kugira ngo wumve ko wenda uyu mugore nta n'iribi rye, uhindukiye ukareba ako gakobwa mukundana cyangwa se uwo mugore mubana mu nzu, ibaze ko ataguha telefone ye ngo uyifate uyigumane ijoro ryose, telefone ye, ngo yanga ubu ni ubuzima bwanjye bwite, kandi ngo mwasezeranye kuba umuntu umwe. Umugore yaratashye. तेरा हाथ हो। Akaboko kawe ku kanjye, tujyane mu rugendo. Umugore yageze hano yumva umugabo ari gusoma amaretere ye. आंखों में डालकर आंखें Umugore atashye mu gitondo cy'undi munsi, amaso yacu areba y'undi, turebana ntitugire ijambo tuvuga. खुशबू तुम्हारी जुल्फों की Impumuro y'imisatsi yawe अब तक बसी है। ituye mu guhumeka kwanjye. जब आती हो तुम बाहों Iyo ngufashe ikiganza, ubugingo bwanjye urabunyeganyeza. Ari gusoma imitoma bandikiye umugore we. Ureba umugabo udahubuka. Umugabo rero yinjiye asanga umugabo ari gusoma amagambo y'imitoma yagiye yandikirwa n'undi mugabo. तूने आंखों से जो कह दी थी। Ese nakwibagirwa gute iby'amaso yawe ambwira? तेरे संग में जो गुजरी थी वो रात कैसे Ese nakwibagirwa gute ijoro twararanye? और सिर्फ Yari uwawe, Vikram. uwawe Vikram. I can explain. Nshobora kugusobanurira. Trust me darling. Nyizera chérie. You cannot. Ntago washobora kunsobanurira. Umugabo yakwandikiye ngo rya joro ngo twaryamanye ngo ntago ryari risanzwe. Ubwo se ni iki kindi ukeneye ko bagusobanurira nk'umugabo, cyangwa mwebwe mbasobanurira? Uyu mugore ngo arashaka kugira icyo abisobanura, yahise atangira no kurira. Noneho nicyo kintu cya mbere ubundi ngo mécanisme de défense yabo, ukimufatira mu ikosa yitarira cyangwa akarakara ngo cyane akakurusha umujinya. Yahise arira ku buryo bavuga ati: "Yo, marayika ararize disi, ararenganye." Yahise arira, naragowe. Mugabo yaramurebye, nzakwice nkwirege. Umugabo ahita asohoka, ni umusirikare afande. Yarebye umugore ahita asohoka, uyasigara arira. Buriya ngo abantu mucana inyuma nta kindi birangira kuko nta kintu cyahishwe kitajya kijya ahagaragara. Birangira ngo inyungu ivuyemo ari ukubaho wicuza gusa, abana bakabimenya, famille zikabimenya iki, ugasanga utwo tumayibobo wari urimo tw'uduhungu. Mugabo yaje hano ku kazi aho babika imbunda mu bwato, akurayo imbunda, fata n'amasasu ashyiramo kutarika. Afande bamenye umugore we, fata imbunda ayishyira muri enveloppe ya kaki. Don't go soft on me, Lieutenant Brist. Umva lieutenant, nanjye ntunyorohere kuba ntwaye imbunda. Zana registre niyandike. Niwe wasabye registre, kano kantu kandike. Uyu mugabo agiye gusohoka n'imbunda aho ku kazi bayibika, yaravuze ngo kuko ndafande ntunyorohere ngo nuko nyitwaye, nanjye zana igitabo nk'abandi bose niyandike, nandike ko ntwaye imbunda n'amasaha nyitwariye n'ibindi byose ntwaye. Arasinya Rustom, bamuterera isari nafande araje yitiza imbunda ho gake muri stock yabo ho. Nta gusara, nta kuvuga byinshi, ahita aza aparika imodoka hano. Muri filime witonze, hari aho yageze yitwa Imperial Motors, areba ku isaha, agufatira imbunda, yinjira aho bacuruza amamodoka muri Mento Auto Export, yinjira hano. Good morning sir. Mwaramutse nyakubahwa. Morning, Rosie. Mwaramutse Rosie. Vikram है? Vikram arimo? Sir तो आए नहीं है अभी तक। Vikram ntabwo aragera hano. ना, मैं आपके लिए चाय या कॉफी मंगवा देती हूँ। Icara mbe ngutumiye icyayi. Aje kureba cya kigabo kiryamana n'umugore we ngo gicuruza amamodoka, niho aje kugishakira ngo Vikram arimo. Ati: "Vikram ntawe urimo, icara ngo ukorere agacyayi." You're looking gorgeous today. Uyu munsi urasa neza. Thanks. Urakoze. Ahita amusezera. Ni umukobwa ukora kuri reception, ni umureceptionniste w'aho Vikram akorera. Vikram asako ahita aza hano. कैसे हो बाणा भाई? Umeze gute boss? Meze neza. Ni umukozi wo mu rugo. Ahita yinjira mu nzu, aje kwa Vikram mu rugo uryamana n'umugore we. Nta jambo ribi yabwiye umugore we, aje kureba umuntu uryamana n'umugore we. Urebe filime witonze, umuntu uryamana na madamu mon bébé. Urebe umukozi aza mu gikoni, sasu. Umukozi ari mu gikoni yumvisha amasasu, yumvisha amasasu. Urebe filime witonze yo. Umukozi yumvisha amasasu, aza hano kureba ibyo ari byo. Yumvisha amasasu mu nyubako kwa boss we, kandi hari. Yasanze umuntu arashwe, umusirikare aramurashe, aramurashe masasu meza meza ku mutima. He! Bino bintu byo kugenda muryamana n'abagore b'abandi, hari umunsi muzayobera ku mugore wa fandi mwaduhungu mwe. He! Umuntu akura se yemere agende bamufunge ngo ntacyo yantwara, ngo bamufunga? Yego bamufunga nyine, ariko we wapfuye. साहब। कुछ बोला क्या? नहीं sir. Afande yahise avaye abapolisi hano. Jain साहब। Afande, afande, ni filime yaje hano, ni umupolisi yahamagaye abapolisi hano, nuko bambaraga kera. सच बताओ, कल रात ड्यूटी के वक्त कहाँ थे? Ijoro ryahise mwari muri he mu masaha y'akazi? Ndarahira, aba ni abapolisi bari batumwe kuri patrouille. और tyre puncture हो Imodoka yadupfiriyeho. और ढूंढने के बाद एक दुकान मिली। Dushaka igaraje rero hafi ngo badukorere imodoka, dukore patrouille. इत्तेफाक तो नहीं हो सकता। Ntabwo ari ibintu byahuriranye. तुम लोग वही जीप लेके निकले जिसका वायरलेस खराब है। Gutwara imodoka igapfumuka ipine, ntimwitabe na telefone, bishoboka bite? और अब तुम लोग ड्यूटी खत्म होने के वक्त वापस आ रहे हो। None muje no gukora akazi amasaha yanyu arangiye. Ntabwo tukubeshya. Urebe, ni abapolisi babatumye kuri patrouille, bigira mu zabo. तुम्हारी बात मान लेते हैं। Okay, ngiye kwizera ibyo uvuga. एक काम करो। Mwese mwandike raporo. Report बनाओ। Buri umwe yandike raporo itandukanye n'iy'undi. लंबी चौड़ी रिपोर्ट नहीं लिखनी है, सिर्फ इतना लिख दो। Mutubwire ipine ryapfumutse n'iryo bashyize mu bwoko bwaryo n'ayo babikoreyeho, kandi ntimurebane, buri umwe abyandike ukwe bitandukanye aho mwari muri nijoro. माफ करना साहब। Tubabarira fande. कल ज्यादा काम नहीं था। Nijoro twabonaga umutekano ari wose, तफरी कर twigira ku mazi, ku mucanga, kunywa inzoga. Sir. चारों की 7 दिन की तनख्वाह काट। Bano baginga bakata amafaranga y'iminsi 7, barabababariye. Kohereza abapolisi mu kazi ngo bajye kurinda bakajya kunywa. Uyaza hano. Bombay CID के सबसे काबिल अफसर को Uyu yaje hano areba. एक और नाकामयाब कोशिश। Umva, uyu ni CID, niwe wa mbere muri Bombay urenze. Signature है। Iyi niyo signature ya nyuma nsinye. Ejo nzajya mu kiruhuko iminsi 15 akora. Hari uwahise yinjira kuri polisi, afande avuye kurasa umuntu ahita yinjira kuri polisi, kuri RIB. Commander Rustam Pawar. Bayita Komanda Rustom Pavri. मेरे हाथों से विक्रम मखीजा। Vikram Hiji arapfuye, apfiriye mu biganza byanjye. Wumva amagambo y'umugabo avuga ati uwitwa Vikram Mahiji apfiriye mu biganza byanjye. Ibi nibyo bavuga ngo umuntu uzumva umuntu akubwira ngo njye nshobora kukwica ubundi nkakwirega, ni ukukwica akajya kuri, bakabwira ati mvuye kwica imbwa. Umugabo aravuye kwica umuntu ahita ajya kwirega kuri polisi. और मैं surrender करना चाहता हूँ। Nari nje kumanika amaboko cyangwa se nari nigemuye. Akurayo n'imbunda yakoresheje ayishyira kuri polisi, nakwica nkakwirega. Can I have a glass of water? Mwama ikirahure cy'amazi nkaba ninywera? Kuri RIB barakiguha. Mwama ikirahure cy'amazi nkaba ninywera? Ho! Filime nuko itangiye. Ho! Barakwereka hakuno ino hariho telefone bari guhamagara, aritaba. What? Kuki wamuhamagaye? Ni Cynthia, madamu wa Rustom, ari kurira. Bakiriye telefone, yakiriye telefone, n'uriya yakira telefone. Ho! Tuvera tugaruke ku cyicaro gikuru hano cya Navy. Abasirikare barinjira. Admiral Prashant Command, rebe baje gufotora ahabereye icyaha. Uwapfuye dore nguyu, uwapfuye dore nguyu, dore amasasu. Baza kureba ahabereye icyaha, amasasu atatu meza meza ku mutima, ku mutima. Umugabo ni umukire wacaga inyuma umugore wacu, waryamanaga n'umugore wacu sha. Hari umukobwa waje yirukanka. Uyu mukobwa yabaye Miss w'Ubuhinde n'ibindi bintu byinshi ngo kubera uburanga. Aza hano, geze hano, geze hano, sanga yapfuye. Vikramu yapfuye. Who the hell is in charge here? Ninde uyoboye hano? Ariko bivuze mu kinyabupfura gike, ni cyane kiyoboye hano, kandi hari abapolisi bari mu iperereza. Icyande kiyoboye hano bamwita Ishagupti. Vincent Lobo. Vincent Lobo. Investigating. Ni njye afande uri ku iperereza. ने मेरे भाई को मारा है। Rustom Pavuri yishe musaza wanjye, mumufunge. Commander Pawri ने आधा घंटा पहले खुद ही police station में। Hashize isaha. आप यहाँ क्या कर रहे हैं? Rustom aje ngo tumufunge. Mugende muhate ibibazo, muve hano mugende. Madam, मुझे क्या करना है मुझे आपसे। Mada, ntabwo ari unyigisha gukora akazi kanjye. क्या तुम्हें अंदाजा भी है कि तुम किससे बात Uzi uri kuvugisha wa mupolisi we? मरा है वो कौन है? Cyangwa wapfuye uzi uwo ari we? Menya yari umukire cyane. बहुत ऊपर। Nziranye n'abantu bakomeye cyane. Best you just do. Tangira ukora ibyo ngutegetse byose. You will do as I say. Ahubwo urakora icyo ngutegetse. Kora icyo ngutegetse. Scene and you are contaminating. Hano ni kuri crime scene, uri kwangiza ibimenyetso. Get out. Sohoka hano, habereye icyaha. Iyo umuntu ari kuza ahakorakora, bari kuhashyira ibiganza bye n'ibiki n'ibirenge bye, ashobora guhungabanya ibimenyetso. Sohoka, uri kwangiza habereye icyaha. Baramusohora. Reba filime. Uyu mukobwa ngo n'uwapfuye basa nk'aho ari abantu bakomeye, upfuye ni musaza we. तिथि मुतर्रा भी नहीं दे दो। Abaginga ntibatuma nyara no mu mahoro. Hano hari umugabo uhari aza kwitaba. बोलो। Alo? एरिस साहब, मैं हूँ तुकाराम। Umva, uyu ni Tukaramu muvugana, afande. साहब, वो imperial motor वाले। Umva, Vikaramu Mahija uramuzi w'umukire yishwe, urabivuga iki? किसने मारा? Ninde wamwishe? 50 रुपए की खबर है। Ayo makuru kugira ngo nyagure urama 50. Ni Dumba bamuhaye amakuru, ni umunyamakuru. नाम है उसका? Yitwa nde uwamwishe? Rustam बावरी। Komanda Rustom Pavuri yishe umuntu. ये तो क्या तेरे को Ndakwishyura ahubwo 100, ntabwo ari 50. Uyu ni umunyamakuru. किसी और अखबार Aya makuru ntugire ikindi gitangazamakuru yaha. रही है साहब। Ntugire ikibazo. Wabonye ba bantu batanga amakuru mu binyamakuru ko bari abapolisi, iyo babonye umuntu afunzwe bahita bahamagara ikinyamakuru ati: "Umva, hari umuntu ufunzwe azira ibi n'ibi, mpa amafaranga bari usohora iyo nkuru mbere." खुदाई जी। Nyagasani, urakoze, urakoze we, mbonye inkuru, mbonye inkuru. ये दिन वापस आए। Iminsi yanjye yo kwamamara igiye kugaruka. में आग 300 लोग राख। Iyi nyubako ubwo yashyaga hagahiramo abantu 300, nagurishije kopi 12,000. सोना बरसा। Imvura ya zahabu ubwo yagwaga, nagurishije kopi 17,000. Train accident. Impanuka ya gari ya moshi. 400 लोग। Abantu 400 bayipfiriyemo. Iyo nkuru nyanditse, ibinyamakuru bigera mu 100 muri 13 barabigura. Ni amafaranga y'abantu bari gupfa cyangwa abantu bari kwicana, ibitangazamakuru biba biri gucuruza bigurisha. Hey, runaka arapfuye, runaka arapfuye. Uno mugingi yabonye rero ngo abantu barashe abandi, ahita aza gushima Imana ati yagiye kongera hashya. बंद करो हमनाज। Muhagarike ibyo mwari mugiye kwandika. नुकसान हो जाएगा। अरे Umva. बात तो सब छोड़नी। Mbafitiye inkuru irenze. पर मिली है। Mfite inkuru idasanzwe, muhagarike icapiro ibyo mwari maze kwandika, twongeremo ibindi. जल्दी प्रेस रो। Hagarika, hagarika ibyo mwari muri gupurintinga, nako gucapa mu icapiro. Bahita baza. Rusitomu yamaze kugera mu maboko ya polisi, niwe wizanye, ni afande yambaye na uniform y'akazi, yishe umuntu. Commander साहब। Afande. आपकी वाइफ अभी भी बाहर ही। Umugore wawe ari hanze aje kugusura. आप उनसे मिलने। Please ask her to leave. Mumubwire agenda ave hano, mumubwire. I don't want to meet anyone. Sinshaka kugira umuntu n'umwe mpura nawe, ndashaka kuba ndi njyenyine muri gereza. Ba bantu bumva ngo wafunzwe baza kugusura, baza kukwisurisha. Uyu yafunzwe abishaka, niwe uje kwifungisha, nta muntu n'umwe ashaka guhura nawe. Turashize, ni uburenganzira bwawe buriya kuza. Baje kureba umugore, umugore ari no kurira. Tubabarire madamu. Abagore mwe murebe ukuntu muzatuma abagabo banyu baba bicanyi. Umugabo aba yagusigiye ibintu byose, ukora ibintu byose, wamara guhaga ngo reka njye kumuca inyuma muri twa tumayibobo. Umugabo wawe yaza akica umuntu, ugasanga umwiciye n'ahazaza n'urugo rwanyu urarurimbuye n'abana. Vikram Makhija के कैरेक्टर बारे में तो आपको मालूम ही होगा। Uriya mugabo wapfuye Vikaramu bishe कि छड़ी वाला समझ। Uriya muginga wapfuye yari umuhezirwaga aryamana n'abakobwa bose bo muri uyu mujyi. Nyagasani, umva abapolisi. Uno mupolisi afite amakuru ati uriya muginga wapfuye Vikaramu bamwishe ngo yari afite ingeso yo kuryamana n'abakobwa benshi. Buriya rero usanga umugore ajya kuguca inyuma, n'ubundi akajya guca inyuma muri bwa buhungu bw'uburaya bwirirwa mu bantu bose. लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई। Ariko hari ikintu kimwe ntumva. Commander की बीवी। Gute umugore wa fande nk'uriya yakundana n'akagabo k'agahehesi kuriya kwera ariko baryamanaga? Nicyo kibabaje. Umugore wa fande muzima. Ibinyamakuru byahise bitangira gusohora inkuru igitaraganya. Dore inkuru ngo barayisohora. Ho! Amasasu atatu yanyeganyesha umujyi. Umva inkuru ari ku mutwe w'inkuru, amadorari ku marupi 25. Afande yinjiye mu rugo iwe. Umva ba bantu bamamaza ibinyamakuru, ari kumva imitwe y'inkuru. Umva umwana hano ngo afande yamaraga gutera ikirenge asohoka mu nzu, ihabara rigahita ryinjira mu nzu ye. Amaze kumenya uryamana n'umugore we, yaraje aramurasa. 25. Ujye gusoma iyi nkuru we, jya mu rugo vuba nawe umaze kugura ikinyamakuru, udasanga umugore wawe bari kuryamana nawe. Amafaranga arinjira ku binyamakuru nk'ibi ngibi. Afande yarashe umuntu ari kumuca inyuma. I want him hanged. Ndagira ngo mumumanike. Ntugire ikibazo. Dore mushiki wapfuye. Sindhi community का बहुत ही important. Wibuke ko Vikram yari umuntu w'ingenzi muri kominote yacu y'abitwa Abasidi. Abahinde bagira amakominote menshi nyine, ubwoko bwinshi no gukundana cyane. Ati uwapfuye yari umuntu w'ingenzi. Guarantee you Rustam's conviction. Umva, Rustomu turaza kumukatira. क्या करें? Icyo gitangazamakuru se cyanditse? Tabloid है, just ignore it. Bino byirengagize, bano bandika amakuru y'ibihuha. ये रद्दी पेपर या इसके दिवालिया मालिक को। Ibi byose banditse hano ntabwo ari ingenzi. Urumva iyo batangiye kuvuga ngo impamvu ngo umusaza wawe yapfuye ngo nuko yaryamanaga n'umugore w'abandi, hari ukuntu nabyo bigusebya. He's a nobody. Uyu wanditse ntacyo ari cyo, na Rusitomu ntacyo ari cyo. Urebe filime, kumbe dore wa munyamakuru avayo. Dumba nicyo kiri gukwirakwiza ibihuha. Yes sir. मेरा जेजे साहब के साथ appointment है। Umva, mfitanye rendez-vous na JJ sir, yaje hano. Good morning साहब। બોલ એરચ, શું કામ? Tu urashaka iki? આપને રુસ્તમ પાવરી કા તો Wumvisha amakuru ya Rusitomu Pavuri? Makhija तो had it coming. Uriya wapfuye niwe wabyiteye. का सुन के मुझे अफसोस हुआ। Byambabaje kuba ari Rusitomu wamurashe. मिला हूँ। Rusitomu twarahuye kenshi, yari umwana mwiza. Kuba yishe umuntu niwe wabyiteye. ये case Lakshman Khan. Iki kirego bagihaye umushinjacyaha bita Rakesh Bani. अब ये इत्तेफाक तो नहीं हो सकता ना कि मखीजा Kandi wibuke ko Vikram wapfuye n'uyu mushinjacyaha ugiye kumushinja bose bava mu bwoko bw'Abasindi, bivuze ngo umushinjacyaha araza kumugendaho. Buriya umushinjacyaha sha दोनों सिंधी हैं। Bose ni Abasindi. Makhija is using her influence. Ndetse Priti Makija ari kubikoresha kugira ngo bamushinje cyane, irasa ku ntego. We must help a fellow Parsi. Natwe tugomba gufasha Rostomu kuko nawe akomoka mu bwoko bw'Abaparisi. किसी ने मदद कर Si byose, natwe tukamufasha. With this caring for fellow Parsis. Wikwigira nk'aho umwitayeho ngo kuko muri Abaparisi mwese. Individuals कोई नहीं, अपने religion को भी नहीं छोड़ा। Wowe ibintu by'amadini ntubyitayeho, icyo ushaka ni ukugurisha inkuru ngo winjize niyo abantu bapfa. Sujoy. Ahubwo mbwira, urashaka iki? साहब, मैं चाहता हूँ कि हम Nagira ngo बेटा आप Rustam ushakire avoka mwiza uburanira Rusitomu. Rusitomu ushakire avoka mwiza kubera iki? जीजे साहब, ये खानदानी Uriya mushinjacyaha ni indyarya, ni umubeshyi. और रुस्तम को अपने बचाव के लिए एक fair chance तो मिले। Rusitomu kandi akeneye amahirwe yo kugira ngo nawe yiburanire nyine, akeneye umwavoka mwiza. पर आप भी ये जानते हो कि Rustam did the right Rusitomu ngewe icyo yakoze, wrong way. Yakoze ikintu cyiza, ahubwo yagikoze mu buryo bubi. Ati uriya mugabo kuba yarashe umuntu waryamanaga n'umugore we, yakoze ikintu cya nyacyo, nuko yagikoze mu buryo bubi. And now he's alone. Ubu ngubu ari wenyine. There will be an entire community again. Ubu ngubu communauté yose igiye kumurwanya, abatuye igihugu bamurwanye ngo ni umusirikare mubi, ngo kuki yarashe umuntu ngo yitwaje icyo ari cyo. Ubundi hano wahageze ute? Nateze taxi. भाड़ा दिया? Wishyuye ya taxi se cyane? चल शुरू कर। Sawa, reka dutangire. जेजे साहब। Urakoze, urakoze afande. एरच। Umva Dumba. मैं रोज सुबह उठकर Buri gitondo nzajya nsoma ibinyamakuru wanditse. Rustam के लिए लोगों में sympathy कम नहीं होनी चाहिए। Ndagira ngo inkuru uri buze gukomeza wandika kuri Rusitomu zibe za nkuru ziri buze gutuma abaturage bakunda Rusitomu. Izo nkuru zibaho, ugatangira abantu bagatangira kwandika inkuru. Buri ibinyamakuru, ikinyamakuru kirahambaye cyane, gishobora kuba cyatuma abantu bagukunda cyangwa bakakwanga. Ati ndagira ngo ibintu byose uri kwandika muri iyi minsi uriya mugabo ari muri gereza ziba ari inkuru zituma abaturage bamukunda, za nkuru mbega zivuga ati ni ukuri yari yarababajwe n'umugore, umugore we yari indaya, umugore yari mubi, kiriya kigabo cyari kibi, ku buryo nyine abantu batangira kuvuga ati uriya mugabo rwose nubwo yamwishe, yamwishe bikwiriye. Mbega ngo nizo nkuru bagiye kujya bandika. Jury सबसे last में decide करती है। Akanama nkemurampaka gafata imyanzuro mu rukiko ahanini kagendera ku marangamutima n'ibiri kuvugwa mu itangazamakuru n'abaturage. पहले public decide करती है। Abaturage nibo ba mbere bahitamo nimba icyaha kiguhama cyangwa kitaguhama. Buriya uzareba ukuntu abantu bose bavuga runaka mu butabera, runaka mu butabera ari kurengana, ugasanga koko hari igihe n'urukiko ruvuze ati uyu muntu abaturage bashaka. Ikinyamakuru cya mbere uyu musore yatangiye kwandika, ndagira ngo urebe filime witonze. Ibya mbere uno munyamakuru yahise atangira kwandika mu gitondo kugira ngo barengere Rusitomu, bahise basohora inkuru igaragaza ko uriya wapfuye rwose wagira ngo yari afite amarozi. Niko batangiye kwandika ngo Vikiramu yakoreshaga amarozi kuko yabaga ari mu bakobwa benshi. Babanze bagaragaze ko yari indaya mbi, abaturage babanze bamwange, bumve ko wamwishe nta kibazo, yishe indaya. Hey! Ikinyamakuru kigeze kuri 50 mu kanya. Ikinyamakuru cyaguraga 25, bwarakeye kigura 50. Vikiramu Meja wapfuye yakoreshaga amarozi we, abagore banyu rwose bakibareba kibegera bagahita bamukunda. Urebe ikinyamakuru kigeze kuri 50. Ku rukiko afande yarahabyukiye mu gitondo. Ku rukiko Rusitomu yaje kuburana yambaye uniform. Iyi filime ntabwo useka. Igihugu cyose kiri kwibaza ku musirikare ngo warashe umuntu amuziza ko yo yaryamanye n'umugore we. Yaje mu rukiko na madamu ari mu rukiko, nta n'umwe ari kureba, n'umwe yitayeho. Dore ukuntu umugore amureba. Se najyaga kuryamana n'abandi nshaka iki koko? Urebe ukuntu mwa bagore mwe muzazana igisebo ku muryango. Namwe mwabagabo ni nabo ndaya cyane rega, nibo mba ndi kubwira. Ako nanone ngo muri Bibiliya ngo bazanaga umuntu ngo uyu twamufasha aryamanye n'umugabo w'abandi, ariko umugabo ntazi, ngo bagahita batera umugore amabuye. Kuki batateraga umugabo amabuye we? Kuki abagabo ari abana babi? Yazano na mucamanza, iyo yinjiye mwese murabanza mugahagarara kugira ngo mwibuke ko ari hejuru yanyu. Rusitoma aza hano, umugabo mucamanza kure y'ibyo akurayo. Kure hano hari urwandiko rwanditswe na है Indian navy की तरफ से। Indian Navy banyandikiye, cyangwa se igisirikare kirwanira mu mazi ukorera banyandikiye. And introduce yourself. My lord, Banza twibwire. मैं lieutenant commander Pujari, The Lieutenant Commander Pujari, naval law cadre से। Indian navy की तरफ से हमने दरख्वास्त igisirikare kirwanira ku mazi, turasaba ko uno muturage Rusitoma Fande wacu ataburanishwa mu rukiko rw'abaturage basanzwe, mu muduha akajya kuburanira mu rukiko rwa gisirikare. जाए। On what grounds? Ushingiye ku ki? Commander Pawri नौसेना के एक decorate Kubera ko uyu ni umusirikare ufite amapeti akomeye kandi wagiye uhabwa imidari ihambaye cyane. Criminals के साथ रखना। Ntabwo byaba ari byo rero kuba mwamufungira mu rukiko rw'abaturage ngo aburanishirizwe mu rukiko rw'abaturage basanzwe. He's a criminal. Uyu ni umugizi wa nabi. इसने मेरे भाई Yishe musaza wanjye. He should remain in police custody. Agomba gufungirwa muri polisi, apana kwe. Wowe urinde? मैं विक्रम मखीजा की बहन Njye ndi mushiki wa Vikram Makhija wapfuye. थी मखीजा। Priti Makhija niko banyita, Priti. भाई की मौत का मुझे अफसोस, Wihangane kubw'igihombo wagize cya musaza wawe. लेकिन अगली बार अगर Niwongera kumbangamira mu rukiko naguhaye ijambo, ndagusohora cyangwa ukatire. Hold you in contempt. Uranyumva? Sit down. Cara se wakantu. Priti, icara, icara. Uyu mukobwa ashobora kuba afite udufaranga tumushuka n'abasore nanone bamushuka. Ni ibintu bibiri bishuka umukobwa: iyo atari amafaranga ari kumushuka, ngo baba ari abasore bamushuka ko ari mwiza cyane. Sir, मैं ये कह Komeza umbwire. जब भी इनकी मौजूदगी की जरूरत होगी, हम इन्हें हाजिर कर Igihe cyose muzajya mumukenera mu rukiko tuzajya tumuzana, ariko afande wacu agomba kuba afungiwe muri gereza ya gisirikare. Afande ntabwo afungirwa muri gereza y'abasivili, aba yarakoreye igihugu. Nimujya mubibona tumumuzane tumufunge. Nimuzajya mumukenera mu rukiko rwanyu rw'abasivili tuzajya tumuzana, ariko avuye kuri gereza zacu. Bafite n'ukuntu buriya bagufunga neza, bubaha amapeti yawe. Willing to give this undertaking. Any objections from the investigating? Hari umuntu uri kurwanya iki cyemezo ra? Oya. Excuse me, my lord. Umva umucamanza. मैं police custody में रहना Ngenda ndashaka gufungirwa kuri polisi. मेरे rank या achievements की वजह से कोई Sinshaka gufatwa neza bihambaye ngo nuko mfungiwe muri gereza ya gisirikare nk'uko abandi baturage badafatwa. Mumfungire kuri polisi aho mufungira abandi barara bose. Sinshaka kujya gufatwa neza. Me, my lord. Mbara gato, nyiricyubahiro. Cherian. Njye ndi Captain CP. अगर आप इजाजत दें तो क्या मैं Uduhaye uruhushya watwemera tukavugana na komanda wacu Rustom? Mfata ukubwire. Rustam. Rustom. Navy तुम्हारे साथ। Urabizi ko igisirikare kirwanira mu mazi tugushyigikiye. तुम्हें officers mess में रखा जाएगा। Uraza tugufungira ahantu hazima, pana gufungirwa muri bino bintu by'inzererezi mani. Bano ni abasirikare bagenzi babo bamwumva, niyo mpamvu bavuga ati uraza tugufungire muri gereza yacu ya gisirikare, kuko natwe tujya ku mamisi y'ibyakubayeho nawe natwe byatubaho. Baba bamwumva, natwe tujya tugenda buri ugasanga bari kuryama n'abagore bacu. Baba bamwumva, bano ni abantu be. Ngwino tujye kugufunga neza n'ahandi babyitwa ko bari kugufunga batagufunga. तुम्हारे पास सारी सुविधाएं होंगी। Ibyo ukeneye byose uzajya uba ubifite. Sir, मैं police custody में ही रहना Njyewe ndashaka kuguma mfungiye kuri polisi mu basivili, mfashwe nabi. Direct orders हैं। Iri ni itegeko nguhaye, ndaryanze, ndarisuzuguye, ntabwo bashaka. रवैया का अंजाम जानते Uzi ingaruka z'iyo myitwarire yawe? Umugabo yanze kujya gufatwa neza. My lord, Nyiricyubahiro, से request करूंगा कि मुझे ndashaka gusaba urukiko mumfashe nkomeze mfungirwe aho nari mfungiwe kuri burigade. Muginga bari kumbwira twaje tukajya kugufungira mu basirikare, kuba ufungiwe muri ofisi yawe, uryara ahantu heza, ufite ibyo ukeneye byose. Ati ndabyanze. Uyu mugabo kuki ari kubyanga? Urakoze nyiricyubahiro. Umusore asuzuguye itegeko, ashaka gufungirwa kuri burigade. Chargesheet का क्या status है officer? Sir, मेरी investigation अभी चल रही है। None se iperereza murigeze? Turacyakora iperereza. File करिए। Yes sir. Turagira ngo muzane rero raporo zavuye mu iperereza ryanyu. Puri को 7 दिन की police custody. Urukiko rutegetse iminsi 7 uno mugabo ari kuri burigade. Nyuma y'iminsi 7 nibwo tuzagaruka mu rukiko kuburana. Agiye kuba ari muri gereza iminsi 7, nyuma y'iminsi 7 nibwo bazagaruka kuburana. Commander और विक्रम में क्या संबंध है? Ese uyu mwafande uriya yishe bapfanaga iki? वो दोस्त थे। Bari inshuti. Nyagasani, burya Vikram wajyaga uza kuryamana na madamu Cynthia yari n'inshuti y'umugabo wa Cynthia, ariwe wamurashe. Bari inshuti. Rustam Vikram से Ubundi urebye Rustom na Vikram एक ही circle में थे। Na Cynthia babarizwaga mu tsinda rimwe, bari inshuti bose, bari inshuti. Buriya abantu basiga baguca inyuma ni ba bandi nyine bamenye ko wagiye kuri misiyo bakaza kuguca inyuma. Mrs Pavri और Vikram Makhija Ese madamu Pavuri दोनों cyangwa se Cynthia नजदीक कब आए? yatangiye kuba umuntu hafi na Vikram ryari? वो पहले सब साथ मिलते थे। Bose bajyaga bahura cyane. Vikram. Yaba mabuja Vikram, bosi ndetse na Priti. London चले गए तो Umunsi bosi wanjye rwose Rustom ajya i Londres mu Bwongereza, nibwo natangiye gukeka ko hari ikintu kijya mbere hagati ya mabuja. ये दोनों मिलने लगे। कहाँ मिलते थे ये लोग? Bahuriraga hehe rero? Madam. Madamu. कहाँ मिलते थे? Bahuriye हर जगह। hose, buri hamwe barahuriraga. Public में। Mu ruhame. Private. Biherereye barahuraga. Madam तो घर पे भी आती। Yego rwose, Cynthia yajyaga aza no mu rugo. Nibavuga Cynthia nyine umenye ko ari madamu Rustom. गलत नहीं लगता? Bino bintu ntabwo wajya kubibonamo ikibazo se? इसमें गलत क्या? Njye nta kibazo nabibonagamo kuba musaza wanjye yahura n'umugore w'abandi Cynthia. Cynthia कोई बच्ची नहीं। Cynthia se n'umwana ku buryo uvuga ngo kuba musaza wanjye amutereta yubatse ngo ni umwana? Kandi kuko nibyo, ntabwo ushaka gufata amakosa yose ngo muyashyire inyuma ngo y'umuhungu cyangwa se ihabara ryaryamanaga n'umugore wubatse. Ntabwo amakosa ari ay'uwo muhungu. Uyu mugore nibyo avuga ati kuba musaza wanjye yarateretaga cyangwa se yarabaga ari kumwe n'uwo mugore wubatse, uwo mugore ni umwana? उसको मेरा भाई पसंद था। Uriya mugore yakundaga musaza wanjye. Haven't you heard the term consenting? Ese ikintu bita ngo abantu bakuru babyumvikanyeho ujya ucyumva? Uri kumva ariko icyo kintu? क्या कोई बच्ची नहीं। Umve ati uriya mugore ntabwo ari umwana. मेरा भाई पसंद। Yakundaga musaza wanjye, ntabwo rero twamurenganya. Haven't you heard the term consenting adults? Ikintu bita consenting adults ujya ucyumva? Abantu bakuru babyumvikanyeho, babyemeranyaho. Kuba uri marié cyangwa utari marié, ibyo ntabwo bikureba. Ntabwo rero amakosa ari aya musaza wanjye. फिर? Hanyuma? फिर क्या हुआ? फिर क्या साहब, उन्होंने चिट्ठियां पढ़ी। Njyewe boss yaje mu rugo atangira gusoma inyandiko bandikiraga umugore we, amena amafoto, ibintu arabimena. ये बात है ये। Ibi byabaye ryari? Sir सुबह तकरीबन। Byabaye nka saa 2:45 z'igitondo. Wa musirikare, byagenze gute rero? Commander साहब, it's all right कह के चले गए। Njyewe yaraje arambwira ngo ni sawa. Ni wa mu receptioniste arambwira ngo ni sawa, aje kureba boss ku kazi, amubuza aragenda. Ngo byose byatangiye ngo afande ajye i Londres, ngo nibwo umugore yatangiye kujya amuca inyuma umunsi umugabo ajya i Londres. Mrs Pavri. Madamu Pavri cyangwa se Cynthia, dore Cynthia nguyu. Commander Pavri London क्यों? Ni iki cyari cyatumye umugabo wawe ajya mu Bwongereza? उन्हें वह official duty पर भेजा गया। Yari yagiye mu nshingano z'akazi nyine. Mrs Pavri, Vikram Makhija को आप? None se uriya warashwe Vikram habara mwaryamanaga warikundaga bingana iki habara rya Vikram? Can I leave, please? Nagenda? I'm very tired. Ndananiwe, ndagiye. Bari batangiye kumubaza ngo uriya mugabo warashwe, ririya habara ryawe warikundaga bingana iki? Dore amatiku, dore amatiku, dore amatiku. Commander को काय को Ngenda ndabona nta mpamvu yo gufunga fande. और medal देकर छोड़ देना चाहिए। Ahubwo ngenda umva bakwiye kumuha undi mudari ko yarashe habara ryamucaga inyuma. Mva ikigoryi, ariko kavande bamuha undi mudari wo kuba yibereye muri gereza ari gusoma hano. Aho yari ari gusoma agejeje arahabika. Commander साहब, all well? कोई तकलीफ? Komanda, hari ikibazo waba ufite? जी बिल्कुल नहीं। Nta kibazo na kimwe mfite. And thank you for all this. Kandi mwakoze ku bw'ibi byose. अगर आपका इतराज ना हो तो आपसे कुछ सवाल पूछना। Nimba nta kibazo nakubaza utubazo duke ku byerekeranye n'ubuzima bwawe bwite. नहीं देना चाहें तो कोई Nimba udashaka kubisubiza, oya, mbaza, mbaza, ndagusubiza. Umugabo ari gusoma ibitabo by'amategeko. पहली बार कब मिले थे? Bwa mbere uhura na Vikram hari ryari? Uriya wagucaga inyuma, uwamucaga inyuma, twamenye ko ngo bari inshuti. Uwagucaga inyuma mwahuye ryari? तकरीबन 1.5 साल पहले। Hari hashize nk'umwaka duhuye. General Prashant Kamat की birthday party पर। Hari ku isabukuru ya fande wacu, ngo hari ku isabukuru ya fande wabo. Icyo gihe nari naje ku isabukuru ya fande nazanye n'umugore. Kumujyana umugore rwose ku isabukuru ahantu ya fande wawe, uvuga ati afande yavutse, tugiye kurya tube tunanywa. Umugabo yari yazanye n'umugore we, bambaye imikara, bambaye utuntu dusa, ku buryo ababonaga bavugaga ati dore couple. Yeah. लेकर इजाजत Katorore. आपसे सांसें ये आती जाती है, ढूंढे से मिलते नहीं है हम, बस आप। ही आप बाकी है। Yeah. Icyo gihe bari mu isabukuru, we na madamu bari kubyina. Rustam. Rostom. Permission to steal your beautiful wife for a while. Wantiza umugore wawe mwiza ho gato se, banze niyereka abantu. Afande yaje kumutira umugore babyina, reka nanjye nifotoreze ku gipangu cy'abandi. न दूरी सहे आपसे। Uyu ni afande wari wagize isabukuru, ariko nubwo babyinanaga nta birenze, amaso ntiyavaga ku mugabo we. Ninjye washatse, abandi bacumbikiye abagore, niko yagendaga avuga. Nkawe nyine kuri buri kureba ino filime uvuga ati: "Ah, umugore wanjye ntiyabikora, ninjye washatse sha." Ariko ye murasetsa. Uyu nawe duha amaso ntiyajyaga ava ku mugore sha, ninjye washatse kabisa, uriya mugore turakunda. करारी Uve kuri za ngo zicana inyuma, umugore wanjye ntabwo ameze nk'abandi. संभल नहीं। Yii! प्यार में बात ऐसी है। Vikram icyo gihe nibwo yahageze, ngo nibwo bwa mbere bahuye. Vikram uwo munsi yari ahageze. Urabona Vikram, ariko abahesi bafite ukuntu baba bambaye neza, bafite n'utwo kunywa bazi banywa. Abahesi abazi inzoga, abakobwa bakunda, bari gukunda Ingwe Gin. Vikram icyo gihe yaragiye agura Ingwe Gin. तुम्हारी नेवी में सारे एडमिरल्स इसी तरह फ्लर्ट करते हैं या? Ase abasirikare mwese murwanira ku mazi ni kuriya mutereta? Oya, ngiye gutereta kwanjye ni sawa. Akira ikirahure cy'Ingwe Gin ubu. Commander Rustam Pavli. Njye banyita Commander Rustom Pavli, njye banyita Vikram Makija. Kiza guhura nawe uwo munsi nibwo bahuye. Rebe muhehesi. तो कैसा चल रहा है नेवी का aviation programme? Gahunda ariko yo mu mazi bimeze gute? अरे भाई, नेवी काफी सारे नए जहाज खरीद रही है, ये बात कोई secret? Ndabizi ko muri kugura amato mashyashya, abasirikare murwanira ku mazi. Good. Makuru mbanya afite. You know, अगर हमारे पास 6 kilo class submarines, 15 Pethe class missile boats Urabona dukeneye za submarine, za destroyers nk'eshanu. In this region, let me tell you that. Ibyo bitwaro tubifite, uzi ko nta muntu wadutsinda se? I see you already met. Ndabona Rustom mwamaze guhura. This is Mrs. Uyu Cynthia. ni afande we, uyu ni madamu Cynthia. Vikram Makhija. Uyu bamwita Vikram Makija. और ये Ni बंगला. nawe watwakiriye uyu munsi, ibirori byanjye byabereye mu rugo iwe. इसका नहीं। Byiza guhura nawe. मेरा भी है। Hari undi waje, mushiki we. Uwo munsi badusubije inyuma, batwereka uko bahuye. Hi. Bite, banyita Priti Makija. My wife. Uyu ni umugore wanjye Cynthia, yagendaga muri atanu hose Cynthia. महफिल में जिनके आने से रोशन हुए चराग। Umukobwa, umugore wawe kuba ari hano rwose biri gutuma hano hantu hamurika kurushaho, ameze nk'ukwezi kwamurikiye ibirori byacu. उनके सोबत में आज Ni umuhehesi, umva utugambo yagendaga acomekamo. Vikram. Vikram. Mr. Anderson's waiting for us. Mr Anderson aradutegereje. Excuse us. Turaje, mutwihanganiye gato. Acaho hari umuzungu baje guhura. Sir, कौन है ये? Uriya ninde? Just a loaded civilian, Rustam. Uriya uri nyine, uyu yatangiye kubaza ati: "Uyu musore uvuye hano bita Vikram ninde?" Ati: "Uriya ni umusivili ariko ufite ibifaranga byinshi." Dear friend. Ni n'inshuti yanjye. कई British और American companies का Indian representative. Mbega ameze nk'aho ari we uhagarariye amakampani menshi mu Buhinde y'Abanyamerika ndetse n'ay'Abongereza. Niko kazi Vikram wapfuye yakoraga. Menya aribyo byatumaga yumva yaheheta abagore b'abandi, kuko afite amafaranga menshi, ngo kampani z'abazungu, z'Abongereza, Abanyamerika nyinshi mu Buhinde niwe wari uzihagarariye. Decent chap. Urebe, ibyo byarabaye. उस दिन के बाद हम ऐसी कई parties में Guhera icyo gihe twatangiye kujya duhura cyane mu birori, turagenda tuba inshuti na Vikram. DCP साहब का phone है। DCP afande ari ku murongo, abizi. Commander, आप London किस? Ariko kuki wagiye mu Bwongereza, i Londres, USN? यानी official secrets act के तहत Nari nagiye kuri misiyo y'ibanga. With anyone. Ayo makuru yari yanjyanye yose sinayagusangiza nona. Ngo ni misiyo y'ibanga yari yagiyemo mu Bwongereza. Ngo umunsi ajya mu Bwongereza nibwo batangiye gutereta umugore we. Icyari cyanjyanye ntabwo nahita nyikubwira, ni ibijyanye n'akazi. Muri filime. हमारे पास कोई और legal recourse है? Not advisable sir. पर sir, commander Pawri यहाँ रहे या वहाँ, क्या फर्क पड़ता? Turibaza, afande arakomeza afungirwe hariya cyangwa araza hano? Uyu ni afande, uyu mwafande ariwe wamuhuje na Vikramu wandi waragize isabukuru, yahise azana arakaye. I need those documents, Sharon. Ari amadokima ndayakeneye nonaha uko byamera kose. बस किसी के हाथ लग गए तो Ari amadokima hagize undi muntu uyabona, deep trouble. twakwisanga mu bibazo. उसके घर पे भेजो किसी को। Ohereza umuntu mu rugo rwa Rusitomu bajye guhiga ariya madosiye, ngo hari amadosiye ari mu rugo rwa Rusitomu abasirikare bakorana nawe bashaka. Sorab Khanwala, senior advocate. I've come here to help you, my Ndi hano nje kugufasha, ndi umwavoka. Case लड़ने का फैसला कर। Ikirego cyawe reka nkuburanire. Maître Irene yaraje. इतनी बड़ी गलती कैसे की सोराब भाई? Gute wakora ikosa nk'iryo? Drug case. Iki ni ikirego cyumvikana. मेरे हाथों से विक्रम का खून। Nishe Vikiramu kandi ndabyemera mu rukiko ko namwishe. किसी और से मत कहना वरना Ibyo rero ntugire umuntu wongera kubibwira. मैं भी तुम्हारी मदद Nukomeza kubivuga ntabwo ndi bugutabare, n'Imana ntiyagutabara. Nukomeza kuvuga ngo wishe umuntu, n'Imana ntiyagutabara. मेरे sources से पता चला Kera ati amakuru mfite हादसे के पहले ngo Cynthia na Vikiramu ngo mbere yuko biriya biba ngo bari bari kumwe. मैं अपने अखबार के जरिए सब कुछ Njye wampa amakuru yose nkayashyira mu itangazamakuru agaragaza ko umugore wawe yagucaga inyuma na Vikiramu. Ntugire ikibazo, we nsinyira hano. मुझे बचाने के चक्कर में आप लोग मेरी पत्नी की खुलेआम बेइज्जती कर Ntabwo nshaka ko wisuzuguza n'ikinyamakuru cyawe ugakomeza gusebya umugore wanjye mu itangazamakuru ngo ni ukugira ngo untabare. Ntabwo mbishaka. Wumvishe umugabo ariko nyamugabo ati nubwo umugore wanjye yanciye inyuma, sinshaka ukomeza kumusebya mu itangazamakuru ngo ni ukugira ngo untabare. But no thanks. Urakoze ariko ntacyo ukoze. Please. Mwigendere, nta voka nshaka, nta n'umuntu nshaka ujya mu itangazamakuru kunsebereza umugore. Maître nasohoka ababaye, baramwirukanye. Umugabo aravuze ati ngewe ikirego cyanjye kirumvikana, nishe umuntu kandi ndabyemera. Ariko yarebye abona n'umugabo ari gusoma ibitabo by'amategeko byinshi akarakabona umuntu uvuga ngo aremera icyaha ari gusoma ibitabo by'abanyamakuru. Rustam अपने बचाव के लिए वकील रखने से इनकार Rustom ko yanze ko bamuha avoka ni ukubera iki umuburanira? नहीं चाहता कि तुम्हारी पब्लिक में बदनामी हो। Ngo nuko adashaka kuseba ku karubanda, niko umugabo wawe yavuze, ngo ntabwo ashaka kugusebya ku karubanda ngo igihugu cyose kikote, niko umugabo wawe yavuze. Umugore yararize disi, yumvishe ko afite umugabo wamukundaga akajya kumuca inyuma ku bahehesi, mu gihe umugabo we nubwo bamufunze ari kuvuga ati umugore wanjye sinshaka seba. क्या तुम रुस्तम को आजाद देखना चाहती हो? Ese urifuza ko Rusitomu bamufungura? मुझे इस बात से कोई तकलीफ नहीं है कि कोई Njye ntabwo nitaye ku kuntu abantu bandi bari kumbona cyangwa bamvuga. लेकिन हाँ, Ariko yego, Rishi को आजाद देखने के लिए कुछ भी करने को तैयार। Nakora icyo ari cyo cyose kugira ngo Rusitomu bamurekure. भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Rero ngo nta kintu dufite gukora. थोड़ा कुछ से ही काम चल जाएगा। Akantu gatonya uko wakora kadufasha, akantu gato ni agaki. Iki kivayo ni cya kinyamakuru cyo kiri guhiga inkuru. Iki kiva mu rugo, kumbe dore hari abandi baje mu rugo. Wa mukozi dore nguyu wo kwa Rusitomu, tantine ajya guhaha, hari abahise bambara masike bavayo bica urugi rwo kwa Rusitomu binjira mu rugo rwa Rusitomu. Twabonye hari abavuga ngo damu Rusitomu baramufata bamushyira hariya, ntuve hano. Rebe baza mu tubati, twigeze kubona abafande bavuga ati tugomba gushaka ariya madokima ari kwa Rusitomu, hagize undi muntu yabona byaba ari ibibazo. He! Ibintu barabimena, za guhiga amadokima hano. Rebe barashatse barabibura, wapi, nta kintu kirimo. I am sorry madam. Tubabarire madamu. वो आज भी आपसे मिलना नहीं चाहते। Ntago ashaka guhura nawe. उसे मिलना ही होगा। Mumubwire ko ari ingenzi nshaka guhura nawe. O madam, इधर के कुछ कायदे कानून है। Dufite amategeko hano tugenderaho madamu. मिलना चाहते तो आप क्यों? Niba adashaka guhura nawe ntago abishaka. Uyu mugore baramwanga bano. Message पहुंचा सकते हैं? Basi reka ngo ubutumwa bumunkirire, hari ubutumwa bamuhaye ngo amushyire. Commander साहब, Komanda, ये आपकी बीवी ने भेजा है। Umugore wawe akoherereje ubutumwa. Yaje hano. Barahuye. Zayambira umugabo yanga kumuyambira. I'm so sorry, Rusi. Umbabarire Rusi. मुझे तुम्हें सब कुछ बताना है। Ndashaka kukubwira buri kimwe. मैं खुद अपनी नजरों में इतना गिर चुकी हूँ कि Nanjye ubwanjye ubu nitereye agaciro, nta cyubahiro numva ngifite. Ndi kumva urupfu rwanjye rwo rwakemura ibi. naive and I was Numvaga ndi jyenyine mfite irungu mba ikigoryi. Urebe. Rusi, please मुझसे बात Rusi mvugisha. I can't take your silence anymore. Guceceka kwawe biri kunjena pe. मैं कमजोर पड़ गई थी। Ibikorwa byanjye byose ndabyicuza. I'm so sorry, Rusi. Rusi umbabarire. Urebe. Umugabo yaramuyambiriye. Umugore ashaka kumubwira buri kimwe uko byatangiye byose, ajya kumuca inyuma. Reka bakwereke. Hari igihe kimwe aherekeje umugabo agiye kuri misiyo. Umugore atangiye kutubwira ukuntu byageze ajya guca inyuma umugabo we wamukundaga sha. Icyo gihe umugore yasezeye umugabo agiye kuri misiyo. Umugore asigarana agahinda, umugabo wanjye aragiye. Waje kundeba ni Puriti, mushiki wande wa Vikaramu. Preeti के साथ वक्त बिता Kubera icyo gihe natangiye kuba inshuti na Puriti, tukajya dusohokana. Umugore atangiye inkuru y'ukuntu yagiye guca inyuma umugabo we. Yatangiye ajya mu kigare cy'abandi bakobwa b'amaninja. Mw'abagabo mwe mujye mucungana n'ikigare rega buriya cy'abagore banyu bagendamo. Nimba ari amasadunda uko byamera kose nawe aba ari isadunda uko byagenda kose. Uyu mugore agitangira kubwira umugabo we inkuru z'ukuntu yamuciye inyuma, ati nuko natangiye kuba inshuti na Puriti, dutangira kujya tuzengurukana dutemberana, weho waragiye kuri misiyo. मैं अपना Ibyo byose nabikoraga ngo niyibagize irungu nabaga afite mu rugo, wansize mu rugo wagiye kuri misiyo. Yatangiye gusohokana n'abakobwa. कभी कभार विक्रम भी हमें मिल जाता था। Rimwe na rimwe Vikaramu nawe akaza akatwiyungaho tugasohokana muri icyo kigare cy'abo bakobwa. Vikaramu nawe nicyo yabarizwagamo, cyabagamo na mushiki we. Vikaramu akaza akadusohokana. Urebe ukuntu bitangira, bakanjyana muri za arena mu birori. Vikaramu atangira kuba inshuti ya hafi. मेरे birthday पर प्रीति ने मेरे Umunsi umwe ari isabukuru yanjye, Puriti yaje kuntegurira surprise, ariko njye ntabishaka, ngo yagombaga kubera mu rugo iwe. जब मैं वहां पहुंची तो Mageze Oh, sorry, Cynthia. Mbore Cynthia, Pune jana. njye ngiye muri Pune igitaraganya. Wari wamuteguriye isabukuru yarirutse. But Hari inshuti yanjye impamagaye, nari naguteguriye surprise, ariko bye. ibirori by'isabukuru yawe Vikaramu arabyitongeye ndagiye. Dore pasi ukuntu yatanzwe na mushiki we. Mushiki we yari se agenda, mushiki wa Vikaramu. Umugore iza Really sorry, but urabizi I want to leave. njye ndashaka gutaha pe. I don't know anyone. Ntabwo ibyo birori mbishaka. Umva, This is your party. iki ni ikirori cyawe baguteguriye. मैं किसी को नहीं जानती। Nta muntu n'umwe nzi mu bakirimo, nari nzaragiye. Gorgeous woman on this planet doesn't really need to care about you. Erega umugore mwiza nkawe kuri uyu mubumbe turiho ntabwo ukeneye kwita kwa barakuzi cyane bakuzi. अच्छा ठीक। Umva, ngwino. Just give it 10 minutes. We duha iminota 10 gusa. If you're still uncomfortable, Iminota 10. चले जाना। Niwumva rwose udatekanye, ibirori utari kubyiyumvamo, urigendera. Ariko sho baguteguriye ni uku byatangiye. Puriti amusiga akamusigira musaza we ngo ngwino mu kirori twaguteguriye. Umukobwa ageze anasanga bamuteguriye ikirori, ariko gute umugore wawe avuka bakamutegurira ikirori cya danger, nawe ubwawe nk'umugabo utamuteguriye? None wewe n'umugabo, umugabo utanahari ko ari kuriya bitangira, ngo ni abakobwa b'inshuti zanjye baneguriye ikirori. Ni gutya bitangira, kandi icyo kirori harimo abandi bahungu, wowe utanakirimo. Isabukuru nziza Cynthia. Dore umuheza ukuntu yateguriye Cynthia ikirori cyiza cyane. Cynthia atangira kubona ibintu abandi bantu umugabo we atigeze amukorera, uturabyo tumanuka tuva mu kirere. Umugore yatangiye avuga ati numvaga mfite irungu, waragiye kuri misiyo narasigaye jyenyine. Yeah. Isabukuru yagenze neza, yateguriwe n'umusore. Umusore akata keke amutamika hano tayari. Bagutamika keke, kurya ni ukwishyura. मेरी तारीफ करने का ये मेरी Uriya musore yatangiye kujya ntereta, mbeshya beshya, nyegera. Can you close your eyes for a moment, please? Funga amaso gatonya nkwereke wumve. Trust me. Cynthia, nyizera. Abahihisi baba umugore nawe afunga amaso, umugabo amwambika agasheneti. Umugore wawe iyo batangiye kumuha impano ngo ni abagabo b'abashuti be. End of the day. Uyu munsi uzajya ukomeza ugaruka kenshi. Vikram, I can't accept Iyi mpano yawe ntabwo nayemera. पसंद नहीं आया? Ntabwo gakunze. क्योंकि ये बहुत ज्यादा महंगा है? Kano gakufe karahenze, karahenze cyane. Yigo nguriye umukufi uhenze. Umugabo awumukuramo arawujugunya. किया। Ukoze ibiki? Gute wajugunya umukufe? तुम्हें एक्सेप्ट करने में दिक्कत हो रही थी। None se ufite ikibazo cyo kwanga umukufe wanjye? दिक्कत हो रही थी। Nanjye rero mfite ikibazo ku kibazo cyawe. हम लोग अपना वक्त Kugira ngo tutangize umwanya nyine ndawujugunya. पागल हो एकदम। Ariko uri umusazi. Car नहीं थी। Uriya mukufe ntabwo wari umwanda. ढूंढ लूंगा तो पहन लोगी? None se nimba wanze kuwambara si ukuvuga ko ari umwanda? Ndawujugunya. हाँ, पहन लूंगी। Uriya mukufe nari kuwambara pe. Kumva umuhehesi yari akiwufite mu ntoki ntiyanawujugunye. Baturusha ubwenge. Umugore yatangiye kujya aseka iyo hatangiye kuza umugabo asetsa umugore wawe, eh? Hakuri umwana mwiza. वापस नहीं लौटी। Puriti yamaze ibyumweru byinshi ataragaruka. मुझे दिवस पे Umusaza we rero atangira kujya ntumira, akaba ari we dusangira mu birori, ampa indabyo, amakeya, nanjye nkumva nta kibazo nyine, numva ko nta kibazo guta. Ariko undi mugabo agusohokana akaguha indabyo ukazemera mbere na mbere, ukumva ko nta kibazo. Agukingurira imodoka, atangiye kumubwira kujyana gukina golf. Uriya mugabo yatangiye kujya njyana gukina golf, akanyereka ukuntu imikino y'abakiri ikinwa. Noneho bigakubitiraho iyo muhehesi uri gutereta umugore wawe afite amafaranga, uba wakuyeho. जब विक्रम और मैं उसकी पंक्ति Umunsi umwe rero nari ndi kumwe na Vikaramu, turi twenyine iwe, turi gusangira, numva nta kibazo. Umugore ngo irungu ryabaga ryamwishe, we ngo akitaba ubutumire bw'undi mugabo kugira ngo babe baganira gusa, yumva nta kibazo. Ubundi irungu ribafata gute? Mwagiye mwicara kuri filime za rock, abagabo banyu bakabagurira bonema ku gasobanuye, urinda ujya kubeshya ngo wasohokanye n'abandi bakobwa, ngo n'abandi bahungu, ngo wumva nta ribi ngo irungu. Cara urebe filime. लगता है बेमौसम बरसात होने वाली है। Bisa nkaho imvura igiye kugwa. For you. Akira akawayini ubunywa. Mwaye akawayini, imvura ibanza iragwa. Cynthia! Senti, imvura yaraguye. Senti yariruka. Urebe abantu bahese bazi gutwara ibintu gake gake. Umukobwa ageze hano aranyerera, aratsikira, uyu aramusama. You okay? Meze neza. Abantu bahese bavuga neza, bakwitaho ku buryo uvuga ati umugabo nabonye w'umwana mwiza ku isi n'uriya. सोच आ गई है। Ndakeka ndavunitse. चलो अंदर चलो, मैं डॉक्टर को Reka tujyemo imbere ngo uhamagarire umuganga. Ni umukire. Uwo munsi yaratsikiye, umuhehesi ahita amuterura, ahita amuterura. Relax. Nyizera, tuza, wikumva ko hari ibirenze. Kariya kantu rero kanyizera, njye ntabwo meze nk'abandi basore, nyizera. Ubundi umuntu ngo utangira avuga iryo jambo niwe mubi. Umugore batangiye kumuterura bakamushyira ku buriri, yavunitse. Umugore nawe yareba akabona uyu muhesi ni umwana mwiza, avuga neza, aranyubaha, akubaha. Nawe ubwawe ntiwiyubaha, uri kumwe nawe ufite umugabo ngo arakubaha. Urebe nuko byatangiye. Wese rwose ukabona nta nubwo biriya bintu ari byo akeneye cyane, ntabwo ari byo yitaye. Uramubona ariko bafite ukuntu batwara ibintu gake. Mbega umusore unyubaha, kubaha byonyine kugira ngo umuntu akuwe, nawe ujye ubanza wirebe uvuge ati ndubatse, ndi kumwe n'umuntu tutashakanye, nanjye ubwanjye siniyubashye, ubu wari kunyubaha? Ashobora kukubeshya ko yakubashye pe kugira ngo hashye. Humura, humura, barakuvura shu. Uriya musore aranankomeza, ambwira amagambo ansubizamo intege do. Urebe uwo munsi Vikram yamushyize mu modoka aramutahana. Umukobwa yatangiye kumukunda rwose, nari natangiye kubona ari umusore utandukanye n'abandi. Umeze nka kuriya rokame. Ngiye ninjye muhungu wenyine utandukanye n'ukuntu abandi bameze. Miseke igoroye iri ku mazina yanjye hashize imyaka myinshi. Ikigoroye imiseke. Bageze mu nzira amudepoje. Kariya kantu ko kudepoza, kudepoza ni ugufata ikintu wari ufite ukagishyira hasi, ukakigeza ahandi. Hi! Yaramudepoje mu icyo gihe mu modoka. Dore ngo mu modoka uwo munsi amudepoje, turiya tuntu two kudepoza. Uzi igiciro esanse wowe igezeho? Ngo ni umuhungu w'inshuti yanjye, ngo ni umugabo w'inshuti yanjye wari undepoje. Uwo muntu uzabanza uperereza, uwo muntu yigeze adepoza mushiki we ku ishuri wiga kaminuza cyangwa abana bo muri famille? Wapi. Ntango ye ngo yakudepoje, ngo nimuye, ngo arakubaha, ngo aguha agaciro. Wapi, haraye hahiye. हमने कुछ गलत नहीं। Cynthia, nta kosa wakoze kuba nijoro haraye hahiye. Bwakeye umugore yarakaye, bari baraye muri lodge. पता है रूसी, Nkubwije ukuri Rustom, iyo wansigaga ugiye kuri misiyo narababaraga. Abasirikare mwicare mwumve. मेरी बात नहीं मान रहे हो। Kubera ko hari igihe natekerezaga ko wenda utanyumva. Maybe I wanted to hurt you too. Cyangwa nanjye nkavuga niyo nabikora nanjye nkamubabaza, kuko nawe aba yansize yagiye, ubundi nzi aba ari hehe, nanjye mbikoze nta kibazo. Buriya umuntu agiye kuguca inyuma hari ukuntu atangira guhimba impamvu zidafatika zimuha ngo numvaga wansize nyine wagiye kuri misiyo, ngo nkavuga ngo nanjye ubundi wakubabaza nkanabikorera icyo. Hakurikiye iki? Hakurikiye iki? Mbwira. Ko baganiriye umwanya munini. कल तक कमांडर अपनी बीवी से मिलना नहीं चाह रहा था। Ejo afande ntiyashaka kubonana n'umugore we, none amaze isaha irenga ari kumwe n'umugore we. आखिर ऐसा लिखा क्या चिट्ठी में? Ubundi kuri kariya kandiko hari handitseho iki? यही कि चाकू की नोक पे जबरदस्ती दो। Hari handitseho ngo abagabo babiri baje mu rugo bafite ibyuma, baza gusaka inzu. Ubizi gute? Inyandiko arayifite hano. हमको क्या क्यों नहीं बताया? Kuki utari wabimbwiye? साला चक्कर क्या है? Bari kuganira ibiki? Madamu, umugabo ntari birye. कुछ ले गए वो लोग? Abaje mu rugo hari ikintu batwaye? Wapi, ntacyo. कुछ ढूंढ रहे थे जो शायद मिला नहीं। Icyo bashakaga ntabwo bakibonye, sinzi n'icyo ari cyo. Baje basaka inzu bamfatiyeho icyuma. Ni abagabo babiri baje mu rugo. Don't worry. Ntugire ikibazo. जो मैं कहता हूँ ध्यान से सुनो। Ndagira ngo unyumve neza witonze. Kumbe dore afande yarakaye. कहाँ छुपाए होंगे? Yabihishe hehe Rusitomu? Kumbe afande yarakaye. Umwafande niwe wahuje Rusitomu na Vikiramu. Yabihishe hehe? N'ibiki yahishe? Ibitangazamakuru mu gitondo byarasohoye. Uyanditse umutwe w'inkuru uvuga ngo ntimuze guhana umugabo w'inzirakarengane. सजा की मातर फौजी को नहीं मिलनी चाहिए। Umugore wa fande yanditse ngo nimuhane umugabo w'inzirakarengane we. जानिए Cynthia. Umugore wa fande Cynthia umwamucaga inyuma yivugiye ngo nibaze guhana umugabo we n'inzirakarengane. तुमने कहा Itangazamakuru. nobody. Warambwiye ngo uriya mugabo ntawe ari we. बंद हो जाएगा। None ibitangazamakuru byose biri kuvuga uriya mugabo neza wishe musaza wanjye. तो उसका अखबार मिलना मुश्किल हो रहा है। Abantu bari kugura ibinyamakuru byinshi. Wasomye ibyo Cynthia yanditse? Woman. Iriya ndaya yavuze ngo umugabo we ararengana. इस अखबार की वजह से पब्लिक का फोकस मेरे भाई के मर्डर से हटके रुस्तम की ईमानदारी पर जा रहा है। Uzi ko ibintu bitangiye guhinduka, Rusitomu ntibamubone nk'umuntu wishe musaza wanjye, ahubwo bakamubona nk'inyangamugayo, nk'umugabo ukora ibintu binyuze mu mucyo. कि ये ईमानदारी ही हमारा काम आसान करेगी प्रीति। Uriya mugabo kubera avuga ibintu binyuze mu mucyo biraza kutworohereza icyaha. Nagera mu rukiko Rusitomu araza kwemera icyaha ko yishe musaza wawe, abyemera bihite birangira, ikirego tugifunge bamukatire. Relax Preeti. Tuza Puriti. Take seat. Icara, icara, icara nkubwire, icara utagwa. Mu rukiko feri ya mbere. Feri ya mbere mu rukiko. Yaza kureba urwandiko. Commander Pawri. Komanda Pavuri. आप कोई वकील रख Nta avoka ufite ukuburanira? Yego nyiricyubahiro. आप पर सेक्शन 302 के तहत Warezwe icyaha cya section 302 क्या का आरोप? ko wishe Vikram. क्या आपको अपना गुनाह कबूल है? Icyo cyaha uracyemera ko wamwishe? Ndabanza reba umushinjacyaha. Areba mushiki we wapfuye bari guseka, areba umugore we. Uremera ko wishe Vikram? Iyo ubyemera urukiko rurataha bakagukatira nyine. जी नहीं, my lord, I plead icyaha not guilty. Ntabwo nyemera. Mama we, Vikram ati ndarengana ngewe, nishe nde? Cyaha ntabwo nyemera. Bano bari bazi ko ibintu bigiye koroha, agiye kuvuga ngo umuntu aramwishe, aravuze ati nta muntu nishe. Kuba wajya kuri polisi ukirega ukavuga ngo uti naramwishe, no mu rukiko biratandukanye. आप अपना केस खुद लड़ेंगे? Urubanza uzarwiburanira? Yego nyiricyubahiro, uru nzarwiburanira. Commander Pawri. Wibuke bino, Commander Pawri. अगर इस अदालत में आप दोषी पाए Icyaha nikiguhama cy'uko wishe umuntu, वकील ना होने की वजह से आप अपील नहीं कर ntabwo uzasaba kujurira ngo nibwo uzazana avoka. मैं आज यहाँ लिखित undertaking Njyewe nushaka umbwire byandike nonaha. दोषी पाया Icyaha nikimpama muri uru rukiko, ntabwo nzigera njya kuburana mu rukiko rw'icyubahiro, uru nzarwiburanira. Commander Pawri. Wibuke bino, Commander Pawri. अगर इस अदालत में आप दोषी पाए Icyaha nikiguhama cy'uko wishe umuntu, वकील ना होने की वजह से आप अपील नहीं कर ntabwo uzasaba kujurira ngo nibwo uzazana avoka. मैं आज यहाँ लिखित undertaking Njyewe nushaka umbwire byandike nonaha. दोषी पाया Icyaha nikimpama muri uru rukiko, ntabwo nzigera njya kuburana mu rukiko rw'ikirenga nsaba ubujurire. Ati nimushake mumbwire mbyandike, icyaha nikimpamira hano ntabwo nzigera nsaba kujurira ngo mu rw'ikirenga, urukiko rw'ikirenga. Uyu yaje hano. क्या कमांडर साहब? Afande. अकेले अकेले? Ari gukina wenyine kweri. तब तो हमेशा आप ही जीतेंगे। Ari gukina chess, chess harya. Ngwino dukine, ngwino dukine. Ngoroki yaravuze ngo chess ngo ni umukino uba umeze nka biyari kandi shanga ari nka biyi. Rebe gira urutya aje gukina akina, warabeshya. Njyewe hagiye ibyo ntabwo nabivuga. और Gusa mwe mwamuzi ibintu, ngiye nkaba nabizi ngaha. Nawe icyo kibazo ubundi ujya ukibaza mbere yo kwibaza ngo ruko biriya bintu yatubwiye ni ibi, ikibazo uvuga ati wowe urumva wamenye ikintu ngiye nkaba nakizi. Mrs Pawri को इतनी महंगी गाड़ी तोहफे में दी तो आपने एतराज क्यों नहीं किया? सोचा था पर उसे Ati Vikram yagiye aha impano umugore wawe z'imodoka zihenze, kuki utigeze ubuza umugore wawe? उतना ठीक नहीं समझा। Ntabwo najyaga numva ko ari ikibazo. तरफ दोस्ती ने शक करने नहीं दिया। Cyane ko ubucuti nari mfitanye na Vikram numvaga ntamushidikanyaho. आपके एतराज न करने की वजह से Ahari kuko Vikram yajyaga aha impano umugore wawe ntugire ikibazo bigiraho, wabona aribyo byatumye yumva yisanzuye mu rugo rwawe. Vikram की हिम्मत बड़ी हो। Sibyo, Vikram buriya ngo yajyaga aha impano umugore we, birashoboka. Commander साहब, आपकी शादी के बाद मिसेस पावरी के अलावा आपके किसी और औरत से संबंध रहे हैं? Kuva washakana n'umugore wawe wigeze umuca inyuma? Oya. Umugabo ati kuva nashakana n'umugore wanjye sinigeze muca inyuma cyangwa n'umubano n'undi mugore. आप Arabanza. ही Shyira. तो सलामत है ना? Ese urumva umeze neza, nta kibazo? अब अगर असली मर्दानगी इसमें है कि कोई अपनी बीवी के होते दूसरी औरत के साथ ऐश करे तो आपका शक वाजिब है। चेक। Gake gake. Mate. Ndakurangije, ndakurangije. मान गए commander. Ngomba kubyemera, Kamanda. जब आपने अपनी रानी कुर्बान की तो मैंने सोचा आप गलती कर बैठे। Ubwo umwamikazi wamutangaga nk'igitambo nageze ngo uratsinzwe, ariko ubu ndabyumva. वो एक सोची समझी चाल थी। Wari umupangu wizwe neza. मतलब बाजी जीतने से है। Icy'ingenzi ni ugutsinda umukino. या प्यादा कुर्बान हो या फिर रानी। Igitambo cyaba pawn cyangwa queen ni bimwe muri turiya tuntu bakinisha. है सभी दुश्मन भी Rebe. दोस्त भी जान दे के मिले Gahunda yarakomeje. के मिले। Turi mu cyumba babikamo ibimenyetso. Babika ibimenyetso, hari ibyo batangiye kujya bibira uno musore bakamuzanira. जैसे मिले Yakaza kuganira n'umushinjacyaha, natwe tumupangire. किसे है Umushinjacyaha bano bakamuzanira inzandiko zose, abakozi bo mu rugo. Uyu nawe bamufasha kugira ngo aziburanire, ni urubanza rukomeye cyane. है रुस्तम वही। Rebe, madamu yaje hano, umugabo ari hano ari gukusanya ibimenyetso. Uzi kuziburanira, ntabwo uryama, urara wandika ingingo uzatanga akantu ku kandi. यार ही तो प्यार है। Yaje guhura na fande wa Rusitomu. तो हथियार है रुस्तम का। Cynthia, मैं तुम्हारे future Cynthia, ntangiye guhangayikishwa n'ahazaza hawe. Umva fande. Kubera iki? देखो, रुस्तम को नेवी से निकालने का Igisirikare cyacu cyahisemo kwirukana umugabo wawe Rusitomu. शायद वो तुम्हें डिवोर्स भी दे देगा। Nawe kandi urabona nafungurwa gereza azaguha divorce. और अब बेचारा विक्रम भी नहीं रहा। Na Vikaramu chéri wawe wenda wajya kurwa mukundana nawe yapfuye. It's very difficult for a single Urabizi, umugore rero udafite umugabo muri iyi minsi survive without any kubaho biramugora, nta muntu umusapotinga. Akira, urumva urajya hehe? Yaba umugabo mwashakanye wapi, uwo mwaryamanaga yapfuye, urabigenza ute? मेरे पास एक रास्ता है जिसे तुम्हें जिंदगी Njye भर mfite uburyo nagufasha mu buzima bwawe, ntuzigere ugira ikibazo cy'amafaranga ubuzima bwawe bwose. Umugore wese uri mu bibazo, abagabo bafite amafaranga batangira gusa nk'abamufatirana, bamwereka ukuntu ahazaza he hateye inkeke. Rustam हमारे कुछ extremely important और classified Uburyo bwo kugira ngo ayo mafaranga ubashe kuyabona, umugabo wawe Rusitoma afite inyandiko zihambaye z'ibanga. Izo nzandiko turazikeneye zijyanye n'akazi kacu. Kind of strange these days. Ariko umugabo wawe muri iyi minsi asigaye yitwara mu buryo budasanzwe. We're willing to give you 10 lakh of rupees. Twiteguye kuguha miliyoni y'amarupi ukaduha izo nzandiko. Miliyoni 1? Yego. 10 lakhs. Miliyoni, ubwo ni 10 lakhs. Uyu araseka. Kaduha izo nzandiko. Baby. Umugabo urakura y'urwandiko ararumuha. Uyu ni afande wa Rustom buretse. Admiral Kamat. Umbabarire, Admiral Kamath. मुझे अब आप लोगों के future के बारे में Ubu njye mpangayikishijwe ahubwo n'ahazaza hawe wa mugabo. Rustam ने मुझे पहले ही आगाह कर दिया। Rustom yari yamburiye. Ndagira ngo unyumve neza, madamu. जल्दी एडमिरल कामत तुमसे Vuba bidatinze Admiral Kamath araza kukureba. पास कुछ important documents है। Akubwire ko hari amadokima y'ingenzi mfite. बहुत सारे पैसे भी offer Araza no kuguha amafaranga menshi, wenda ngo aguhe izo nzandiko. तो तुम उन्हें ये लिफाफा दो। Ibyo nabikora uze ko mumpera ino envelope. Rustom yamaye envelope ngo nyiguhe, handitseho ngo iki? Miliyoni 5. Yasaze, arashaka miliyoni 5 agashami nako mbare miliyoni 50. Makhija का हिस्सा 5 करोड़ था। Vikram Mehija wapfuye, umugabane we wanganaga na miliyoni 50. Izo miliyoni 50 niba mushaka ariya madokima mugomba kuziha Vikram, apana miliyoni 1. Umugabane we wapfuye mu wuduhe. Swiss account में ट्रांसफर हो जाने चाहिए। Ayo mafaranga miliyoni 50 turaguha konti yo mu Busuwisi uyoherezaho ya Rustom. नहीं किया तो? Nintabikora? तो रूसी ने आपको बताने को कहा है। Rustom yambwiye ngo mubwire ngo करने का नतीजा uzi ingaruka ziri mu kutemera ibyo ari kukubwira. Umugabane wa miliyoni 50 mwagombaga kuzava Vikram muwushyire kuri konti yo mu Busuwisi. तो अपनी देशभक्ति की आड़ में he's just a bloody blackmailing. Bivuze ngo umuginga wigira nk'aho akunda igihugu, burya nawe afatirana abantu akabakura amafaranga. लेकिन वो इन पैसों का करेगा क्या? Ese ubundi ayo mafaranga azayakoresha iki? मैं समझता हूँ Njye amakuru mbona, कम से कम 14 साल तक वो उगता। Ashobora kuba agiye gufungwa imyaka itari munsi ya 14. You tell me. आप उसकी चिंता मत We ibyo ntubigireho ikibazo. कीजिए, पैसे transfer. Wohereza amafaranga kuri konti ya miliyoni 50, ibindi ubireke. रूसी इतना भी Kandi Rustom ntabwo ari ikigoryi cyo kubika amadokima nk'ariya cupboard में है। ngo ayabike mu kabati ko mu rugo ku buryo muza kuyahashakira. इसीलिए उसने मुझे ये भी बताने के लिए कहा Yanambwiye ngo nkubwire ngo कि अगली बार अगर आप nongera kohereza amabandi cyangwa se abasore bawe mu rugo rwe, रकम दुगनी हो जाएगी। Ibyago wari urimo bishobora kwikuba kabiri. Ayo madokima ni ay'iki? Wakoze cyane ku bw'uyu mugoroba. Madamu ahita acaho. Ki. कुछ तो है जो पकड़ में नहीं आ रहा। Hari ikintu kitari guhura hano, hari ikintu kitari guhura. ये बटुआ में क्या है, लिखा नहीं है? ये इन्वेंट्री तो पाटिल साहब ने लिखी। Ibyari biri mu ikofi ntabwo wabyanditse wapi? Bareba mu ikofi ye ya Rusitomu, harimo ibiceri, harimo udufaranga. Ni ikofi ya Rusitomu bamufunga yari afite. Kureba hano harimo agapapuro, harimo agapapuro k'udustika tubiri. Aratubona n'utwari turi tukiya. Yego. Statement की फाइल देख के बता। Reba fayiro irimo statement yatanzwe n'uriya mugabo. को कमांडर कितने बजे कहाँ था? Urebe Rusitomu ku itariki 27 yagiye hehe na hehe. 8:45 में जहाज पे था। Yagiye ku bwato 2:45. और 10 Imperial Motors ajyayo saa 4, 4:20 ajya kwa Vikram kumwica. बाजू में तो है गाड़ी में 10 मिनट, तो फिर कमांडर पौने Ati none se aho yagiye gufata imbunda no kuri Imperial Motors ni harimo urugendo rungana iki? Ati ni iminota 10. Ati sasa guhera 2:45 amaze gufata imbunda kugeza saa 4 yageze hari abacuruza amamodoka kuri Imperial Motors, cyangwa se uwo mwanya wundi ayo masaha arimo hagati yari ari hehe? बजे के बीच कहाँ था? Yari ari hehe iyo minota yindi? Bisaza hano baratangiye gukora iperereza amenye Rusitomu yagiye hehe. I need some information. Nkeneye amakuru. मैं तो पेपर में फोटो देखते ही पहचान गई थी। Nkibona ibinyamakuru biri kumwandika nahise mbyibuka ko yaje hano gusaba telefone ngo ahamagare muri New Delhi. Ni kera umuntu ataragira mobile, zino telefone uhamagaza nyine. Yaje hano mbere y'uko ajya kwica umuntu yabanje kuza hano afata telefone arahamagara. कभी कभी चेंज पूरा नहीं होता है तो हम पैसों के बदले में स्टैम्प्स दे देते हैं और ये स्टैम्प्स चूंकि पिछले हफ्ते ही launch Iyo tudafite amafaranga yo kukugarurira, hari igihe tuguha buriya bustika kugira ngo nugaruka tuzahere kuri ubwo bustika uhamagara. Ji sir. Mu ndebere nimero yahamagaye muri New Delhi. Rero hano turi ni muri Bombay, niko hitwaga icyo gihe, ubu bahita Mumbai, kera hitwaga Bombay. हाँ बोलो कामत, क्या urgency है? We have a problem. Dufite ikibazo. Rustam 5 crore मांग रहा है। Rustom ari gusaba miliyoni 50. Rustom afite abafana bari kumufana bavuga wakoze ikintu cya nyacyo. Rustom abantu baramushyigikiye kubera ibinyamakuru bimuvuga neza, bimwandiko bivuga turiya mugore niwe mubi nihabararye. Rustom batangiye kujya bishyura kugira ngo bashakire uburyo ki bari bwinjire mu rukiko bajye kwicaramo bumva urubanza rwe. Uru ni urubanza rwatetije igihugu. Umushinjacyaha avayo, mushiki wapfuye avayo. Umva ibinyamakuru noneho ukuntu inkuru ziri kwandika ngo buriya ikintu abantu batazi ni uko umwanzi wawe ari wa wundi uba wita inshuti yawe, inshuti ye sha yamucaga inyuma, wowe ufashe inshuti yawe iguca inyuma ntiwayirasa. Ibyo bigatuma abantu bakunda Rustom. Dore ni imbunda, nawe nufata inshuti yawe iguca inyuma uzayirase. Urebe umwana atangiye kugurisha ibinyamakuru noneho akagurisha n'imbunda z'ibikinisho. We dore wa mugore we, uriya ni wa mugore wamucaga inyuma we, mumurebe we, murebe isoni wanshinzi we, uca umusirikare urwanira igihugu inyuma nta soni nyagasani. Umusore yagiye kujya mu rukiko arabanza akambara amapeti ye yose kugira ngo abibutse uwo ari we, aba yarayavunikiye. Buriya hari amapeti y'abasirikare ba hano mfite isume Vikram yakoreshaga we, hari ufite 50,000 ngo ayigure. Sume zikomera cyane, ubu bwoko nibwo Rustom yakoreshaga yambara we yagiye koga. Rustom amaze kuba icyamamara ahubwo nk'intwari, yaba abagabo n'abagore baramushyigikiye. Rustom uzaze twe ntabwo tuzatuguca inyuma rata, uve kuri iriya nshinzi. Dore uturabyo abagore baba bamuzaniye, umusore icyo ari harakiza. Dore indabyo babazaniye Rustom n'utwenda tw'imbere, genda bamuha indabyo. Rustom ni bogari azi ko ibintu bikuno kuntu muri kubona niko ndi kwitambukira mu mihanda ya Kigali bimeze, abakobwa bagenda banyoborereza indabyo bamamaga mwanditse. Ngenda shaka kuzajya kurega kuri RIB icyaha cyo kuba abakobwa b'i Kigali bamuza ku nkeke. से पहले मैं हमारी जूरी के members kaduha ikaze akanama nkemurampaka kacu. Kano kanama nkemurampaka ngo niko gafata ibyemezo ahanini n'umucamanza ashingiraho, kandi nako ngo kagashingira ku by'abaturage uko bakubona. निष्ठा एवं ईमानदारी के साथ निभाना है। Mugomba kumara amazamu mugakoresha ukuri muri uru rubanza. Rustam Pavri पर Hano hari uwitwa Komanda Rustom Pavri, हत्या का आरोप, baramushinja kwica Vikram Hijab. वकील आपके सामने अपने सबूत Abavoka ku mpande zombi baraza kutwereka ibimenyetso, kuburana gutangire. उसे सुनने के बाद Akanama nkemurampaka muraza kumva uko kuri, अपना फैसला सुन namwe mutanga umwanzuro wanyu. Nanjye ahanini niwo nshingiraho njya gufata uwanjye nk'umucamanza. Hano hari ikigoryi cyanditse igitangazamakuru. Neeraj Bilimoria. Ariko umuntu bita Dumba ari hano? Ji. Yeah, ndahari cyane. आपने अपने इस अखबार में Mu kinyamakuru cyawe wanditse ngo क्या फौजी को न्याय ate se umusirikare araza kubona ubutabera? बात से इनकार करते हो? Urashaka guhakana ko nta butabera duha abasirikare? Oya, nyiricyubahiro. आप जानते हैं कि एक public platform Urabizi ko umeze nk'uri gutuka urukiko rwacu se urushidikanyaho mu binyamakuru byavuga ati koko araza kubona ubutabera? Ati icyo gihe umeze nk'aho uri kwereka abaturage ko urukiko rutizeye mu gutanga ubutabera ukoresheje itangazamakuru ryawe. Oya, ni akabazo nabazaga ngo abaturage basubize. Line के and पर Gushyiraho akabazo kuri iyi nyandiko yawe y'umutwe w'inkuru uvuga ngo ese araza kubona ubutabera, एक statement question के साथ साथ aho ngaho umeze nk'aho uri kudushinja ko tudatanga ubutabera ku basirikare. आपके इस सवाल ने अदालत की काबिलियत पर Akari akabazo washyizeho ni nk'akavuga ngo urashidikanya ku butabera urukiko rwacu rutanga. और इसीलिए अदालत Ku bw'iyo mpamvu babe bakumfungiyeho gatonya jail में रखा जाए। kugeza urubanza rurangiye. Umucamanza afite uburenganzira bwose mu rukiko, yavuga ati uyu muntu kubera kubangamira urukiko mube mumubitse mu gihe urukiko cyangwa se urubanza ruri kujya mbere, mube mugifunze. Bagifunge, baramufunga. Uyu nguyu ari gutuma abaturage kubera inkuru nyinshi amwandikaho ziri gutuma abaturage bakunda Rusitomu. Statement देगा। Ubushinjacyaha butangire mu rukiko wumve. हमारे संविधान में कानून सबके लिए एक Mu itegeko nshinga ryacu amategeko abantu bose barareshya imbere y'amategeko, waba uri umukire, waba uri umuntu usanzwe, waba uri umusirikare, या कोई फौजी। Waba uri umusirikare nk'uyu twicaye imbere, abantu bose barareshya imbere y'amategeko. आज हमारे सामने Komanda Rustom Pavri yicaye mu rukiko yambaye inifomu y'igihugu. जब खून करके उन्होंने अपने आप को surrender किया था, Ubwo yamaraga kwica umuntu yaraje aritanga, nabwo yambaye iniforume y'igihugu. Uniform का पूरा इस्तेमाल Muri make ari kugerageza gufatirana ishema riri muri iyi uniforme cyangwa se iyi uniform kugira ngo akomeze agaragaze uwo ari we. इस वर्दी के पीछे जो इंसान Ariko ibikorwa byakozwe n'uyu mugabo ntimubirebere kuri iyi inifomu yambaye, mubirebere muri we imbere, करतूत को मद्दे mudashingiye ku myenda yambaye wenda ngo mumugirire impuhwe ngo ni umusirikare yarwaniye igihugu ibiki. Oya, ibyo mubirenge, murebe icyaha yakoze, फैसला सुनाना है। aba aribwo muza gutanga umwanzuro wanyu. Tampawari ने 27 Ku itariki 27 z'ukwezi kwa kane mu gitondo cyaho, Khija की Rusitomu तीन गोलियां मार- yishe Vikiramu Mahija amurashe amasasu atatu. Hano bari kubwira akanama nkemurampaka. इस बात को बिना किसी Ubushinjacyaha buragaragaza ibimenyetso nta gushidikanya ko ibyo byabaye. Murakoze. That's all, Your Honor. Byari ibyo, ahita ajya kwiyicarira. Defence. We. Your opening. Nawe vuga vuga. Uyu nawe ava yaze yiburanira, yavuze ngo nta avoka nkeneye, nta mafaranga y'umwavoka mfite. Kanama nkemurampaka, मेरी यूनिफॉर्म मेरी आदत है। Iyi uniform y'igihugu nambaye ni ingeso yanjye, kwambara inifomu y'igihugu, अच्छी बुरी आदतों में से एक। kimwe n'izindi ngeso zanjye nziza ngira wenda nimbi, जैसे कि सांस लेना, nko guhumeka, अपने देश की रक्षा, nko kurinda igihugu njya nkora, झिझक निस्वार्थ अपना फर्ज निभाना। Nkarinda igihugu cyanjye nta kwikunda nshyizemo, nta no kuzuyaza, nkarwanya umwanzi, nkakora inshingano zanjye, no kwambara rwose uniform biri muri izo ngeso zanjye. Ah, uriya mwana akunda n'igihugu, uriya mwana avuga neza ashaka. कोई खून नहीं किया। Njye nta bwicanyi nakoze. के सामने मैं नहीं, खुद prosecution. Kandi ubushinjacyaha ubwabwo buraza kubereka ko nta muntu nishe. Sore niryo jambo yavuze. Thank you. Murakoze. Thank you. Murakoze nawe nyiri icyubahiro. Ati ubushinjacyaha burabyigaragariza. गवाह हैं doctor Asher. Umutangabuhamya wacu wa mbere ni Dr Asher. Postmortem के इंचार्ज हैं। Uyu nguyu niwe ushinzwe abapfuye mu bitaro by'igihugu. मैं ईश्वर को हाजिर Iyo ugiye gutanga ubuhamya uraza ukarahira, ndarahira ko muri uru rukiko कहूंगा icyo ngiye kuvuga ari ukuri, nta kindi kitari ukuri ndi buvuge. Uyu ni umushinjacyaha muganga Asher. क्या आप jury members को बताएं Wabwira abagize akanama nkemurampaka hariya कि मौत किस कारण हुई थी? Wewe nk'uwakoze iperereza ukareba umurambo wa Vikiramu ukababwira icyawishe. उनके दिल में तीन गोलियां लगने के कारण। Yarashwe amasasu atatu ku mutima. Doctor Asher. Urakoze Dr Asher. Jury मेंबरान note करें। Ako kantu mukandike. की मौत Vikiramu Mahija तीन गोलियां yapfuye arashwe amasasu atatu ku mutima sha, ku mutima. Nta n'ikindi kibazo ngiye mbaza. Prosecution से request करती है कि हर बात रिपीट ना करें। Nawe ntukomeze kujya usubiramo ibibazo by'abandi नहीं bantu. सुनती है जितना कि पहली बार। Kuki ubisubiyemo kandi ibyo bintu wari wabivuze? Defence, your witness please. We hari icyo usobanura kuri ibyo ra? Wirengera. Cross examination, Your Honor. Njye nta kindi mbivugaho. Uwapfuye nyine nimba yararashwe amasasu atatu se, ngenda bivugaho iki? Ntacyo mbivugaho, ubushinjacyaha nibukomeze. Uwo ni Vika, uwo ni Rusitomu. Miss Rosie. Miss Rosie, ka gakobwa k'akareceptioniste yagiye kureba ku kazi kwa Vikram, kakabaza ngo Vikram arahari, kakamubwira ngo nawe arakahita ajya kumushakira iwe. क्या आप commander Pavri? Uriya komanda Pavuri uramuzi? Yego. मेरे boss के दोस्त थे। Yari inshuti ya bosi wacu. Office आए हैं। Yajyaga aza kuri ofisi kumureba rwose bosi wacu kenshi. वो imperial Motors आए। Yaje kuri Mento Auto Export ku itariki 27. वो करीब पौने Yego, yaje ahagana saa 3:45. जब वो आपके ऑफिस आए तब Aza kureba bosi wawe muri Imperial Motors, yaje amezi ati की तरह याद है sir. Ndabyibuka. बहुत गुस्से। Yaje yarakaye, yazinze umunya, जैसे इनके sir पे ubona ko yiteguye kwica umuntu pe. Umva kubeshya, uyu mukobwa atangiye kubeshya ngo Vikram mubare Rusitomu twaramubonye ajya kureba Vikram, ntabwo yagiye yarakaye, yagiye nyine abaza Vikram nimba ahari. Umukobwa atangiye kuvuga ngo yaje yarakaye, ubona ko yiteguye kwica umuntu, afite umujinya. फिर उन्होंने आके क्या? Yakoze icyo amaze kuhagera? उन्होंने पूछा क्या विक्रम sir office? Yarambaje nimba Vikram ahari cyangwa adahari. Wamubwiye ngo iki? कहा अब तक तो आए। Namubwiye ko ataragera ku kazi. पूछा क्या आपको कोई urgent काम है? Ndamubaza ati si icyo wamushakiraga kirihutirwa? Yagusubije iki? नहीं, कोई urgent काम नहीं है। Yaransubije ngo ndashaka kumwica, nimufata ndamwica, niko yansubije. Umva kubeshya, mbega umugabo w'umugome! Yagiye bundi azenguruka avuga ngo arashaka kwica umuntu. Yakoze iki? गुस्से में वहाँ से Mubwiye ko bosi adahari, yahise agenda yarakaye n'ubundi, ambwiye ngo agiye kwica bosi wacu. Mu rukiko aba bantu babeshya. Your witness, please. Uyu nawe avayo. Miss Rosie. Miss Rosie. मैं आपसे दरख्वास्त कर Ndagira ngo ubwire umucamanza n'akanama nkemurampaka. ऐसे आप जज साहब।